Yumvise ihohotera rishingiye ku gitsina, wumva iki? Ese iri hohotera rifite amoko angahe? Ntitwabyihererana. Kanda akanyenyeri 350 urwego maze ukurikize amabwiriza. Urahasanga aya makuru harimo ajyanye n'ibibazo by'imiryango, ubuzima bw'imyororokere, ndetse uko wakwirengera ukanarengera n'abandi. Biroroshye cyane. Kanda akanyenyeri 350 urwego maze wiyungure ubumenyi. Iya, reka nongere mbahe ikaze kuri ya YouTube channel yanyu ya Rock Entertainment nk'ibisanzwe. Nongera kuboneraho gushimira mwe mwese tubana buri iki cyangwa se mwe mwakoze subscribe. Uyu munsi wa none tutaratinda mu magambo menshi, ngira ngo abantu mukurikirana ibintu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, abareba amakuru, urafungura TikTok, urafungura Instagram, urafungura Twitter X, ahantu ari hose urebera amakuru cyangwa se ibyo ugenda wumva hirya no hino mu mihanda. Iyo urebye hirya no hino nuko abahanzi benshi bakomeye muri Amerika byamamara cyangwa se twita ngo bibikomerezwa, uyu munsi wa none bafite amahane, bari gutongana, bari kujya ku mbuga nkoranyambaga zabo bakavuga amagambo atari meza bitewe n'ikintu kimwe gisa nkaho cyabaye. Ibi byose byatewe n'iki? Ibi byose byatewe n'uko hari umuhanzi witwa ngo ni Kendrick Lamar. Uyu muhanzi witwa Kendrick Lamar muramuzi. Uyu muhanzi Kendrick Lamar uyu mwaka tugiye mu 2025 niwe uzaririmba muri rya rushanwa rya Super Bowl. Half time show ikibamo niwe uzaririmba. Icyo ni cyo kibazo gikomeye cyarakaje abantu benshi by'umwihariko abafana, kinarakaza ibyamamare. Ushobora kwibaza ati se iryo rushanwa rya Super Bowl ubundi ni rushanwa nyabaki bimeze bite? Turaza kubigeraho. Ikindi impamvu abantu barakariye uyu Kendrick Lamar ngo kuko azaririmba muri Super Bowl y'umwaka utaha n'ejo bundi, ni ukubera ko bavuga bati ntago ariwe muntu wakagombye kuba yaririmbye muri iri rushanwa. Ntago ariwe bakagombye kuba batoranije, bakagombye kuba batoranije uwitwa Lil Wayne akaba ariwe uzaririmba. Impamvu ibi byose kandi nanone bigiye kuba ntago ari ukubera ko uyu Kendrick Lamar atari umuhanzi w'umuhanga, adafite amahiti menshi, ndetse uyu mwaka unashize n'ibindi bintu bimaze igihe biba byose, ni umuhanzi ufite izina rikomeye cyane. Kendrick Lamar abantu barakunda cyane pe, ariko impamvu abantu barakaye bari kuvuga ati Kendrick Lamar ntago ariwe wakagombye kuririmba muri Super Bowl y'uyu mwaka utaha, hakagombye kurimba muri Lil Wayne. Kubera iki? Super Bowl y'umwaka utaha izabera mu mujyi bita ngo ni New Orleans muri Louisiana, ukaba umujyi w'amavuko wa Lil Wayne, ariho Lil Wayne avuka. Lil Wayne ni umujyi mbega yakomotsemo, ni umujyi mu ndirimbo ze yagiye yamamaza cyane, akawuririmba akawusakuza, ku buryo abantu bose bakomoka muri New Orleans baba ari proud y'umujyi wawe bitewe na Lil Wayne. Bavuga bati uriya ni umuhungu wacu, afite abafana ibihumbi n'ibihumbi agize. Ku buryo ubwo batangazaga ngo Super Bowl y'umwaka utaha izabera muri New Orleans, abantu bose bahise bishyira umutwe wabo, ibintu bitangira kuvugwa n'abafana hirya no hino ku isi, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse n'abategura iri rushanwa batangira kuvuga ati umuntu uzaririmba nta wundi utari Lil Wayne. Ibi byose nanone impamvu Lil Wayne rero ataje gutoranywa kumva ko bahise bahitamo ngo ni Kendrick Lamar, ibyo byatangije ibintu bibazo byose. Nono ikintu gitangaje, ibi byose Jay-Z yaje kubizamo batangira kuvuga ngo ni urwango Jay-Z afitanye na Lil Wayne, haziramo ba Drake, haziramo ba Nicki Minaj wabonye bari gutukana ku mbuga, byose wagiye ubibona. Ariko nanone iri rushanwa bari gupfa ngo baririmbamo ni igikombe, ubundi Super Bowl ni shampiyona ya football y'Abanyamerika iba. Noneho umukino wa finali w'iyo shampiyona yabo habamo show y'iminota 15 hagati ya 13 na 15 yo kuririmba, bakazana umuhanzi akaturirimbira kugira ngo mwagiye mwibona. Ni ibintu bari byiza cyane. Iyo minota 15 bano bahanzi bari gupfuri kumva ngo byateje impagarara iri rushanwa, abahanzi bose baririmba muri Super Bowl wagiye ubona ya half time show iba, nta muhanzi n'umwe ujya wishyura, ni show uzukaririmbira umuntu kandi uri umuhanzi w'icyamamare. Ese ni ukubera icyo abahanzi bari kurwana cyangwa se bari gusubiranamo hejuru ya show ibitari bunabishyure? Kugira ngo uyu munsi wa none nimba uri umuhanzi wo mu Rwanda umaze kugira izina rikomeye, nta muntu wagutumira muri show yiwe ngo uzuririmbire umuntu, kereka ariko ibyo bintu ntabwo bibaho. Noneho ibaze ba basitari tuzi muri biriya bihugu bya kure bafite n'amafaranga menshi cyane ku rwego rwo hejuru cyane, kuba bari guhanganira kugira ngo bajye kuririmba muri show y'umuntu itajya yishyura umuhanzi. Kubera iki? Ese umuhanzi yungukira iyo aririmbye muri iyi Super Bowl half time show bigenda bite? Ibyo byose nibyo tugiye gutangira tumenye impamvu Lil Wayne yakuye ku rutonde rw'abagombaga ko n'ubundi niwe wagomba kuzaririmba muri iyi Super Bowl y'umwaka utaha 2025.
tugiye kumenya impamvu ari kuvuga ngo ni Jay-Z wamukuyemo kubera ishyari, tumenye ubundi Lil Wayne na Jay-Z bapfiki, turamenye impamvu Nicki Minaj wabonye ku mbuga ari gutukana yarakaye cyane atuka Jay-Z amwita umunyeshyari n'ibindi. Ibi byose tuze kubimanuka kugeza tumenye ubundi rushanwa. Iyi Super Bowl halftime duhora tubona abantu bose isi yose ihanze amaso kubera iki abahanzi b'ibyamamare bajya kwiririmbamo, basanzwe bakorera amamiliyoni n'amamiliyoni kugira ngo babone gusa, kugira ngo bajye kwiririmbamo ugasanga bari guhangana kujya kwiririmbamo kandi itabishyura, baba bafite imiyihe nyungu. Ibi byose nibyo turi buze kugenda tubona. Icyo gusaba ni kimwe gusa, irya segonda rimwe ubu nagarutse, byari biri mu nzira, byose nabikuye mu nzira, biri ku murongo, tugiye kongera tujye tubona ibiganiro byinshi buri munsi, byinshi buri munsi, apana ikiganiro kimwe byinshi buri munsi. Kora subscribe nk'ibisanzwe, dukomeze twubake umuryango mugari wa Rocket Entertainment. Kuva kera mu nkuru zo hambere wasangaga ikibazo ari ingutu abakuru babitsinda abato bagakura byitwa ibyisoni bituma bagacuka bagamiye anyagirwa ntakome. Niho hagubutse Imana iragorora ku gitsina gore Cosmotive Rwanda ituzanira Cosmopad. Akenda kiyasha ushobora gukoresha igihe uri mu mihango ukabana akamesa ukongera ukagakoresha nta mpungenge. Cukubiri n'inama zo kwicara ku dutebe tw'imivumba ku kwezi kurundutse ngo birizewe bituma imishinga yawe idindira ukoresha Cosmopad. Akenda rukumbi kagutera inkingi imirimo yawe igakomeza nk'aho ntacyabaye. Uyu munsi wa none ugiye gukora ubukwe ariko ugasanga ntago ufite ibikoresho cyangwa se amafaranga yo kuhita usohorera rimwe, kugira ngo iwawe uhashyire ibikoresho byose byo mu rugo uzagusura azabone koko kabisa ari urugo rw'umujene ujyanye n'igihe, cyangwa se nawe ubwawe uri kunyumva muri kano kanya bijya bikugora kuba wasohorera amafaranga icyarimwe ugura ibikoresho bigezweho bya gisirimu byo mu rugo byuzuze mu rugo. Akenshi biratugora twese gusohora amafaranga icyarimwe. Igisubizo rero cyabonetse, ubu haje abitwa Dubai Market bakorera hano mu Rwanda, aho ugenda ugafata ibikoresho byose wifuza byo mu rugo ukabyishyura mu gihe kingana n'amezi atanu. Icyo ni hafi igice cy'umwaka. Ushobora kugenda ugafata amafirigo, amamikro-onde, ugafata amateleviziyo, puse zose z'ubwoko bwose, ibikoresho byose byitwa ibyo mu rugo kugeza no ku isorori. Ushobora kuza ugafata ukazabyishyura mu gihe kingana n'amezi atanu. Ubu rero mwaza muri Dubai Market bakorera hano mu mujyi muri KCT, nimero zabo ziraho hasi, muze mufate ibikoresho byo mu rugo, apana abantu kugusura bakakubona imboga mu menyo nta gikoresho cya gisirimu ufite. Iya reka dutangire gutya. Ubundi nkuko nababwiye, iyi Super Bowl ni shampiyona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko iba buri ngaruka mwaka. Hari umukino rero utegerejwe wa finali. Ngira ngo niriya mikino mujye mubona y'Abanyamerika bakina imeze nka rugby ariko bayita ngo ni football yabo, ubona bafite umupira bawirukanka n'abagongana mujya muyibona. Iriya niyo mikino bari gukina. Uwo mukino ni umukino umwe mu mikino ya siporo irebwa cyane ku isi. Iba uwo mukino uba rimwe, iyo finali mu munsi umwe mu mwaka. Ni umunsi utegerejwe na miliyoni zirenga ijana z'Abanyamerika. Muri Amerika gusa miliyoni zirenga ijana ziba zitegereje uwo munsi kuzaba zicaye kuri televiziyo cyangwa se kuri interineti ari wose bari kureba uwo mukino uzacaho. Abo ni Abanyamerika gusa, bakabara n'izindi miliyoni zirenga ijana zo hirya no hino ku isi, ubwo harimo abo mu Rwanda n'abarimo n'abandi bo mu bindi bihugu hirya no hino ku isi baba bakurikiye iyo Super Bowl. Uwo mukino wa Super Bowl wa finali uba buri mwaka, baba bawutegereje bari kuwureba. Uwo ni umukino urebwa n'abantu benshi cyane. Ariko uyu mukino ukira ugiramo ubamo ikintu twakwita ngo ni nk'imyidagaduro, kugira ngo ubungubu noneho biroroshye kubisobanura musigaye mubibona muri za arena hano iwacu. Uyu mukino uraba wagera hagati za miliyoni zirenga ijana z'Abanyamerika ziwukurikiye kuri televiziyo. Umukino wagera hagati ubwo nimba twabyita nk'igice cya mbere ngo kirarangiye, ariko tugiye kubyita abakinnyi bakajya kuruhuka. Noneho ba bantu bari bari muri stade, kwinjira muri stade byo ni ibihumbi byinshi cyane by'amadolari, ntabwo ari buri muntu ubasha kujya kureba. Aho ndi kukubwira abawurebera ku mateleviziyo bagera kuri miliyoni ijana, tutabariyemo abagera ku bihumbi n'ibihumbagiza bari muri stade bishyuye ibihumbi bigera mu icumi kugira by'idolari kugira ngo binjire barebe uwo mukino, bawurebe live n'amaso yabo. Iyo match rero igice cya mbere kirangiye, habamo show ariyo ikunze kubona, ni nayo ihitinga cyane ituma iri rushanwa rirebwa cyane cyane hirya no hino ku isi. Iyo show ibamo hagati niyo ujya ubona bavuga ngo Super Bowl halftime show, ujya kubona ukabona bazanye umuhanzi w'icyamamare wateguwe mbere, wafuswe mbere, agategura ibintu bidasanzwe, agategura stage idasanzwe, uza akadutaramira mu mukino hagati, aba afite iminota 15 yonyine yo kudutaramira. Uwo muhanzi yamara kuva kuri stage agahita hinjira, noneho match igakomeza. Ariko ahantu ikintu ibintu bitandukaniye, ibi bintu kubera byaje kuba nk'umugenzo byaje kugera noneho abantu benshi bo ku isi hirya no hino
buna ngo bashaka kuriba ino football America cyangwa si finale biri kuba oya kugira football muri America nagari yo dukunda twe dukunda za football wenda za ba Messi ba Ronaldo nibindi cyangwa se nabimwe byina niyo amahanga yandi yo kiryo no kwisi amenyereye cyane niyo mpamvu usanga nimba iyo iyo Super Bowl iri kurebwa tuvuga ari kurebwa na miliyoni 100 n'urukero ziri kureba kakanya usanga cyagice cy'ambere kirangiye hagiye kujyamo ya performance y'umuhanzi ngaza dutaramire iyo gero nka miliyoni zigera ku 8 ku bantu bari kuri cyangwa miliyoni 10 ibyo byabaye riha nubwo performingaga mu mwaka wa 2023 iyo gero miliyoni 8 zahise ziza ziba zije kureba umuhanzi gusa umuhanzi yava kuri stage turebye performance tugahita twisubira mu kazi kacu abanyamerika bagakomeza niyo football yabo niyo Super Bowl kira ngo mucya mubona kira ngo mwarayibonye wenda guhera mu mwaka wa 2022 hari abahanzi bari batumiye hari hatumiwe Dr. Dre ari kumwe na 50 Cent Eminem ibyo byose mwagiye mubibona nibo bari batumiwe nibo baririmbye ariko ngira ngo mwagiye mubona ukuntu iyo stage yabo na Snoop Dogg dog yari arimo ngira ngo wabonye na Kendrick Lamar icyo gihe ririmbye ariko nyine urumva ntago ari wari wahawe tiro yari yahawe Dr. Dre abandi wana bari baje kumufasha urumva niwe watumiwe niwe biba byitiriwe icyo gikintu cyaje kubamo wabonye ukuntu nk'iyo performance y'abo bahanzi kubwiye yakwirakwiye hirya no hino ku mbuga ku ma YouTube ku mbuga hirya no hino izo ari zo zose ukoresha wabonye ko iyo performance y'aba bantu na n'uyu munsi abakiye enjoying abayireba bavuga ati ibintu byagenze neza cyane umwa yari hana mwarayibonye ukuntu yari imeze ari abyina anatwite nabonye ko byari ibintu byiza cyane iri zira performance rero mubona abantu bahanzi bagenda bakora kuriya ntabwo bazishyurirwa karakazi ntabwo bakishyurirwa kabarubu ariko se kuki karakazi bagakorera ubu nibyo turaza kubigeraho nyuma impamvu bano bahanzi karakazi bagakorera ubuntu ariko reka tubaze tugaruke kuri iki umwaka ushize cyangwa se uyu mwaka turimo ugiye kurangira uwaririmbye bamwita Asha niwe waririmbye uyu mwaka umwaka ukurikiye rero murabona tugiye kuwinjiramo murabona amezi ngira ngo ni atatu nimba atarane tugiye kuwugeramo atatu tugiye kwinjira mu wundi mwaka uyu mwaka tugiye kwinjiramo rero ejo bundi minsi nk'itatu ishize nibwo batangaje ngo umuhanzi bita Kendrick Lamar niwe ugomba kuzaturirimbira muri Super Bowl halftime show y'umwaka utaha ubwo ni nk'amezi nkangaha hari imbere ejo bundi ahangaha mu mwaka utaha kimara gutangaza ngo ni Kendrick Lamar uzaririmba abantu bose ku mbuga nkoranyambaga harahiye abantu barababara abantu bararakara baravuga ngo Kendrick Lamar ntabwo ari we wagombaga kuturirimbira bitewe n'iki bitewe n'uko byari byaravuzwe mbere ko bundi batangaza mbere ahantu ino mikino izabera nka kuri igikombe cy'isi batangaza ahantu kizabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umujyi uzaberamo Super Bowl bawutangaza mbere kugira ngo iyo mijyi ibe yubaka amastade cyangwa se yubaka igistade kinini cyane nimba ari niyo bari bafite bayagure kugira ngo bazabashe kwakira imbaga y'abantu nyamwinshi babaturutse hirya no hino ku isi cyangwa se muri Amerika baje kureba uwo mukino kuri igikombe cy'isi iyo kigiye kubona ngo abantu baguye amastade bari kubaka amastade bigatanga amafaranga niko bigenda bikimara gutangazwa rero ko Super Bowl y'umwaka utaha izabera muri New Orleans Louisiana ubwo bariye murabita mu byumva cyane byaba abantu bose bakimara urumva batangaje umukino uzabera mbere yuko batangaza umuhanzi uzaharirimba abantu bose bo ku isi mu mutwe wacu twese twivisha ko Lil Wayne ari we muntu ugomba kuzaririmba muri Super Bowl halftime show ari uzaririmba pe cyane ko share igiye kubera mu mujyi ukomoka muri Lil Wayne umujyi yaririmbye igihe kinini umujyi afitemo abafana ibihumbi n'ibihumbi hari n'ikintu byari kongera nyine kuri uwo mukino cyangwa se kuri iyo performance ya Lil Wayne yagombaga kubaho ngaho abantu bose bari bayitegereje twese twumva ko ari Lil Wayne abandi bakavuga ati Lil Wayne ni umuntu wamaze imyaka myinshi cyane na n'uyu munsi yitwa ngo ni umwami wa ziriya njyana bakora nyine biriya bintu bya hip hop byabo ngo byo kurapajya mbona ni umuntu nyine wamaze imyaka myinshi ari umuyobozi w'ibyo bintu bamwita ngo ni umwami ni umuntu wasohoye indirimbo nyinshi ufite amarubumu menshi ufite ibintu byinshi mbega yafata Super Bowl isi yose biri kureba akatunezeza pe twese tukavuga ati twongeye kubona umuntu wacu mbega abantu bose bakishima kuko Lil Wayne ni umuntu nyine urenze ni umusaza ku buryo nta n'umuntu washidikanyaga ku bushobozi bwe bwo kuvuga ko Lil Wayne atari uzafata iyo shonga yiyobore ndetse ibyo ngibyo byakomeje kuvugwa abafana barabivuga baravuga ati ni Lil Wayne dushaka ni uzaririmba muri Super Bowl ya 2025 niwe dukeneye barabivuga barabyandika ahantu hose ndetse bigera naho Lil Wayne babimubazaho nawe aravuga ati njye ndi gukora cyane naranakoze cyane hari rinda rubumu ngiye gusohora ku buryo nta mpamvu nimwe yatuma koko banyima kuba ari njye wazaririmba muri Super Bowl
y'umwaka w'2025 iba ari 7 nini cyane ku muhanzi kuririmba muri Super Bowl ni ikintu kimwe kinini cyane guhera ku bwaba Michael Jackson ibyo turasa kugenda tubigarukaho giye isi yose rero n'abahanzi n'ibyamari twese twa twishyizemo ngo umuntu uzadutaramira ni Lil Wayne twagiye kubona tubona hasohotse list ivuga ngo umuntu uzaririmba Super Bowl y'umwaka utaha ni Kendrick Lamar ibyo rero nibyo byateje akavuyo hirya no hino abantu batangiye gusakuza abona abantu batangiye gutuka ntago ariko bari gutuka Kendrick Lamar ahubwo umuntu wahise utangira kwatakwa no gutukwa ni Jay-Z bavuga ati Jay-Z ni ubyihishe inyuma aya nama gusa ya Jay-Z kubera urwango cyangwa se icyo twakwita nk'amakimbirane yagiranye na Lil Wayne nabo Lil Wayne yazamuye yafashije niyo mpamvu Jay-Z yihimuye kugira ngo Jay-Z ashyiremo Kendrick Lamar aho kugira ngo ashyiremo Lil Wayne amwihimureho ushobora kwibaza ati Jay-Z rirabije mu gute iri rushanwa rya Super Bowl ritegurwa n'ikigo bita ngo ni NFL ni ikigo nyine n'ubundi ni twakita ubwo nka FIFA nka Ferwafa cyangwa se FIFA ni nka Ferwafa yacu nitegura champion urumva bategura umukino no bateguriye Super Bowl iyo NFL NFL igirana amasezerano n'umugabo bita Jay-Z binyuze muri Rock Nation ni kampani ye nyine iri nakora ibintu by'imiziki n'ibindi byinshi cyane bakirana amasezerano na Jay-Z uko Jay-Z burano we wapatanye isoko nubona abahanzi bose baririmba muri Super Bowl baza kuririmba badutaramira bari abose uje ubona nyine buriya ni Jay-Z wapatanye kirakane ubaza Jay-Z afitanye amasezerano na NFL Super Bowl yose yarayipatanye kari we uzana abahanzi bazaririmba mbega ni uvuga ati tugomba kuzana uyu kandi bakabyemeza ntabwo bamuhakanye kuko igiye hari igiye kigeze kugera Super Bowl itangira gutakaza agaciro cyane cyane mu byerekeranye n'ukuntu yarebwaga icyo gihe asize batumiraga ba Maroon 5 nibyagenda neza n'abandi benshi byo byabirebere cyane bisa nkaho biri kugenda bigabanuka visibility yabo igenda isubira hasi birangira bazanye Jay-Z baravuga ati nk'umuntu ufite uburambe muri ibi bintu niwe uzajya uhitamo umuhanzi ubuze ibiri kubera mu bafana iby'imiziki n'iki apatari isoko kari uzajya uzana abahanzi baririmba muri NFL sasa abantu bakavuga bati Jay-Z kubera beef yigeze kugirana na Lil Wayne cyangwa se ubwumvikane buke bwabaye Jay-Z na Lil Wayne ntabwo bigeze bagirana ya beef nk'iyi ngiyi muzi iri direct yo guterana amagambo yo gutukana yo kujya mu ndirimbo bagasebanya oya habayeho kutumvikana ukuntu cyane cyane mu byerekeranye na business kandi Jay-Z tuzi ko ari umunye business ubwo iyo hari imibare yari yakubazemo nibugende neza hari ukuntu nyine atishimye aribyo tugiye kwinjira muri rutukariye kuki abantu bose bakomeje gutunga gatuki Jay-Z ubundi ngo niwe wagambanye kugira ngo Lil Wayne ataza kuririmba muri Super Bowl halftime y'umwaka utaha ubwo kajyamo Kendrick Lamar niwe ushyiramo abantu baririmba impamvu ni iyi reka turebe mu mpamvu za mbere abantu bari gukeka ko zatumye Jay-Z akura muri Lil Wayne rero na mbere wenda mbere yuko tugera kure mu byerekeranye dubwo tugiye guhera ku makimbirane ashobora kuba avuga hagati ya Jay-Z ndetse na Lil Wayne n'abakoranye na Lil Wayne ubwo tuze kugera ku mpamvu aba bahanzi bari kurwanira kuza kurimba muri Super Bowl kandi baririmbira ubuntu batari buze kwishyurwa ese babungukira he ibyo byose ni ibintu ugomba gutega amatwi kugeza iki kiganiro kirangiye kikagera ku musozo mbere na mbere abantu benshi bashobora kwita batekereza ati Jay-Z impamvu yashyizemo Kendrick Lamar akamuzana ngo abari uzaririmba agakuramo Lil Wayne ni ukubera ko Jay-Z by'umwihariko afitanye amakimbirane n'umuntu bita Drake hari ariyo tugiye kugireba bafitanye amakimbirane na Drake kandi Drake umuntu wamuzamuye wamufashije yita papa ni Lil Wayne wamwizaniye amukuye hasi cyane araboza aramufasha bakahita bavuga ati ese yashatse kwihimura kuri Lil Wayne kubera umwana yafashije Drake hari ibyo bategeze kumvikana azana Kendrick Lamar kuko ni uruhande rumwe abantu benshi bashobora kuba bakwibaza ati se kuko Drake yigeze agira ikibazo na Jay-Z gasa nkaho kigeze guca mu gatonya ntabwo cyari ikintu kinini cyane Jay-Z ahanini bifuze turaza kureba turi bugarukeho ni ibintu bijyanye n'amafaranga ariko hagati ye na Drake Jay-Z higeze kubamo akantu kameze nkaho mu ndirimbo basa nk'abashotorana mu kuntu I think Jay has a lot of respect for me and he's aware of the massive amount of respect that I have for him. Uyu ubyifukira ni Drake hano bari kumubaza ati ese uko Jay-Z mufitanye ibibazo cyase mwigeze mugira ibibazo aravuga toya ati Jay-Z ndabizi aranyubaha kuko nawe arabizi mugomba icyubahiro kinini cyane. Ni kenshi Drake yagiye yita Jay-Z kwa kundi uvuga ati nakuze mfana umuntu uyu n'uyu ku buryo atangira kuririmba hari mu mirongo yajyaga agerageza gusa nk'uyita Jay-Z nagiye mbona ko Drake nyine yemera Jay-Z ku rwego rutabaho ariko atangira imiziki ye atangiye gusa nk'umenyekana yigeze gusa kumera nk'aho mu ndirimbo ashotoraho Jay-Z nawe asa nk'umusubijeho gato ari byo ariko dusobanurira and I think we both enjoyed our Drake.
you know, him, you know, checking the young boy and me trying to be like, nah, I'm here, you know, like. Ndetse nibyo tureka sobanura garagaza ko akantu gasa nk'agatotsi kabaye mu ndirimbo samuvuga kuri Jay-Z bitari competition ya indi y'urwanda ubwo kari nk'akantu ari ibintu basa nka bombi bishimiye avuga ati bega byari bimeze gacyagiye ubusanga nk'umwana ndi gusa nkwere ku muntu mukuru ati nange ndi hano ndarenze nawe wenda ari kuvuga ati kano kana ubundi karashoboye ansuzuma bisanzwe biraho ngaho ariko nta rundi rwanga ibyo nini ibintu byahise binava mu nzira nubwo byari birenze karakantu gaciyemo gusa karaho ariko Drake yubaha Jay-Z na Jay-Z kandi akamwuba ariko ikibazo rero cyaje kuba hehe none ibingibi kandi nanone bigasa nkaho abantu nanone bareba urundi ruhande ugiye kwereka abantu bareba impande n'utuntu tw'utukimbere bashobora gukeka nununze kukugerera ubundi ku mpamvu ye nyayo yatumye bashobora kuvuga ngo Jay-Z yanze kuriri wini aririmba hari n'abandi bakubwira ati ese ni cya kibazo cyabaye mu mwaka wa 2011 ubwo Drake na Lil Wayne icyo gihe yarafite icyitwa Young Money ari kuzamuriramo abana barimo nka Drake na ba Nicki Minaj ndetse na ba Tyga n'abandi icyo gihe Lil Wayne nibwo ya mu bahanzi yari kuzamura mu mwaka wa 2011 Drake yatangiye kugira izina rinini cyane Drake atangira kugira igikundiro gihambaye cyane Lil Wayne irangisha abwira Drake ati tugiye gukorana album yanjye nawe kwa kunda abahanzi babiri bakorana album ngira ngo mwarabibonye kora kwa ba Bulldog na ba Riderman ati turi babiri tugiye gukora album ibyo ngibyo Jay-Z akimara kubyumva Jay-Z ngo ubunekane kudukuru hirya no hino cyane ko icyo gihe yari mu kazi cyane mu by'imiziki Jay-Z nibwo yise abwira Kanye West wari producer we banakorana bya hafi aramubwira turabizi aho kugira ngo Lil Wayne na Drake ni bakoririya album bari kumwe iraza kuba nini cyane pe Drake kandi ateye ubwoba nibwo bahise bavuga Jay-Z na Kanye West ati reka ubwo none twe tubatange tuhite dukora iyacu vuba vuba turi babiri tuyisore imbere y'iyabo icyo gihe nibwo mwaka wa 2011 bari bakize vuba vuba cyane mu gihe Drake na Lil Wayne bakiri kubitekerezaho bakoba umwakoza akaririmbo kamwe muri gupanga ukuntu muzakora izindi gace gace Jay-Z na Kanye West bahise basohora album yabo yiswe ngo Watch the Throne ndetse yanakunzwe cyane Kanye West utajya ukira ibanga rero nyuma y'igihe nibwo yaje kubyemera arivugira ati iriya album tujye kuyisohora Watch the Throne yanjye na Jay-Z n'ubwoba twari dufite bw'ukuntu Drake atangiye kuba umuhanzi munini cyane kandi na Lil Wayne n'ubwo yari amaze kutuzonga tuvuga ati Lil Wayne iki cyana nibakora ndiriya album bagafatanamo iraza kurebwa cyane cyangwa se iraza gukundwa cyane tumere nk'aho twebwe turi kwibagirana ubuhangange bwanjye n'ubuhangange bwa Jay-Z duse nk'abasubiye inyuma gato niyo mpamvu twese tugira vuba dusora iriya album kugira ngo abariyo muba muhugiyeho byahise binaca intege Lil Wayne na Drake kuvuga ati tubonye bari babiri bayisohoye natwe dusohora indi bavuga batugereranyaga biraza kugaragara nk'aho tubiganye ya album yabo bayita banayereka akona kabandi bakavuga ati ese ni akantu nk'ako ngako gashobora kuba kabiteye utwo n'utundi kugenda nkwereka dusa nk'utwagiye dusa nk'utubagonganisha gace gace ubundi igisa nk'ikintu abantu bari kugendera bavuga ati uru ni urwango ruri hagati ya Jay-Z na Lil Wayne ndetse n'abantu Lil Wayne yafashije yazamuye ariko rwatumye Jay-Z avuga ati Lil Wayne ntabwo ari ugomba kurimba muri Super Bowl ahanini barushingira ku kintu kigeze kuba ubundi ibi byose ukuntu byigeze gutangira hari igihe kigeze kugera Lil Wayne ari we muhanzi ibyo byo byamaze n'imyaka myinshi ari we muhanzi ugurisha cyane indirimbo ze ari we muhanzi ukunzwe cyane ari icyamamare nyine adasanzwe muri hip hop icyo gihe yafashwaga n'umugabo witwa Birdman wanamufashije akiri muto Birdman wabwiraga Lil Wayne akabwira ati nagukuye mu icyo twakwita nk'umwobo mu bibazo bikomeye cyane we na mama wawe muri abakene ndagufasha ndakuzamura akana gatonya ku buryo byagezeho Lil Wayne yita manager Birdman ngo ni papa we ibyo twagiye tubibona ariko Birdman we akagendera kuri icyo kintu yiba amafaranga menshi cyane arenga miliyoni ijana Lil Wayne Lil Wayne none wari umaze gutangiza album ya Cash Money icyo gihe Lil Wayne yari amaze kuzana Drake amaze kuzana Tyga amaze kuzana Nicki Minaj amaze kuzana abahanzi benshi yari amaze gushyira mu cyitwa ngo ni Young Money avuga ati ninjiza amafaranga menshi management yanjye yari afite nurira amafaranga menshi nta kibazo nzagira mu kuba nanjye nashora muri aba bana nabo bakaba ibyamamare atangiye kuzamura aba bana ba Drake na ba Nicki Minaj Lil Wayne n'abamenamo amafaranga bakorera indirimbo ngo bafatishe aza gushituka amafaranga ari kumushira nta kintu kimwe afite abajije boss we Birdman ati ese amafaranga ari hehe Birdman aramuheza nyina aramurya arambwira ati nta amafaranga hari cyane ko nawe yabonaga ko umwana ari gushinga indi repo ye ku ruhande yatangiye kuzamura ibindi byamara avuga ati uyu mwana ari kugenda ncika
Lil Wayne arababara cyane abura ikintu akora nk'umugabo yubahaga cyane wamufashije. Nibwo yaje kwegerwa n'umugabo bita Jay-Z. Jay-Z ariko wakatonga mbere yuko hari ikintu simbutse, Jay-Z nanone akaba kerera igeze kujya gushaka gusinyisha Lil Wayne, akamubwira ati se Badman ko munzi ko nta kintu kizima guha waretse ngiye nka kumanajinga. Lil Wayne aramubwira ati nzavugisha Badman nabyemera nze dukorane pe. Jay-Z nono aragije amagara Badman, Badman ararakara cyane avuga ati gute unatekereza kuba wantwarira umuhanzi. Baranaserira cyane biba bibi cyane. Jay-Z yagiye abigaruka avuga turi amagabo yabyutse anyoherereza iletere mbi cyane kukazi antera ubwoba. Badman amubwira ati ibintu narigerageje kuba navugisha Lil Wayne ni amakosa narikoze akomeye cyane kuko Lil Wayne yari imari yinjizaga amafaranga menshi. Icyo gihe rero icyakurikiye ni iki? Jay-Z amaze kubona ko Lil Wayne yashwanye na boss we, ari gushinja boss we kumutwara arenga miliyoni ijana yayamuhesheje mu miziki ye n'iki ari amaribo ngo yiba abahanzi cyane. Nibwo Jay-Z yegereye Lil Wayne aramubwira ati Lil Wayne washwanye n'uriya mugabo ngiye kugufasha, singeneye ko nsigira ngo mbere umuhanzi, nta kintu ngukeneyeho usibye bwa bufasha bwa bugira neza bwacu wari Jay-Z. Ariko Jay-Z bizwi ko nta bufasha bw'ubuntu ajya apfa gutanga kirazira. Icyo gihe Jay-Z yakoze iki rero? Jay-Z yaragiye abwira Lil Wayne ati wowe ikintu ugiye gukorera ngiye kuguha abafuka ba kampani yanjye barenze muri ibi bintu by'amadiru abera muri ibi bintu by'imiziki n'amarebo n'abahanzi, kuko bimaze igihe kinini n'umukire muri byarabizi. Icyo gihe bareze Lil Wayne afataniye ashyigikiwe na Jay-Z, bareze Badman mu rukiko bigero Jay-Z Lil Wayne amafaranga yose bari baramuriye ntabwo yagaruje, ariko basi yabashe kubona miliyoni 50 z'idolari. Izo yarasibonye pe zirataha aravuga ati Jay-Z uramfashije urakoze cyane. Ikindi aha gatongo mbere yuko Jay-Z nanone afasha Lil Wayne ngo abone izo miliyoni 50 basa zigaruze, Lil Wayne igeze kugira ikibazo cy'imisoro, kandi ikibazo cy'imisoro arakiba kiri seriye cyane ku buryo ushobora no gufungwa cyangwa se ukarangira burundu ukibagirana ugakena burundu bibaho. Ikibazo cy'imisoro yari afitiye leta yari miliyoni 14 z'idolari. Izo miliyoni 14 z'idolari Jay-Z yarashaka kugira ngo kugira ngo usebe umuhanzi w'icyamamare ngiye kugwa miliyoni 10 z'idolari wishyura amadeni ufite, ntabwo nzazi kwishyuza, ntabwo ugeneye kunsinyira, ni ubufasha bwihereye tu. Jay-Z izo miliyoni 14 yazishyuriye imisoro Lil Wayne. Lil Wayne yagiye anabivuga kenshi avuga ati Jay-Z baze kuba yishyura miliyoni 14 z'imisoro naraburije ndi hasi cyane, nta n'inyungu n'imwe ngeneyeho, akanambusa kuzabivuga ariko ngenda bivuze. Yabitangarije muri konseri. Uwo ni Lil Wayne. Urumva icyubahiro na feva yumvaga ko agomba Jay-Z. Urumva umuntu wagufashije gutyo, yakuregeye umuntu wakwambuye miliyoni 100 ugaruza senkani, yakwishyura imisoro miliyoni 14, umuntu nk'uwo yicaye agusaba cyose nawe wakimukorera pe, ntacyo wabwima. Ibyo byose bivugwa ko Jay-Z yabikoreraga Lil Wayne amufiteho imipanga z'ahazagaruriza. Wenda ndaza kukubwira impamvu igaragaza ko abantu bose Jay-Z yagiye afasha akagira ibikorwa bakorera, hari ubundi buryo nawe yitagaza nyuma akabaka agafafira akabwira ati ngese ntabwo mwamfasha aka kantu, ntagakubwira ngo yishyure, ariko arakubwira ati ubusenge ntiwankoreraga, ukavuga ati uyu ni umubyeyi nawe ugashiduka wese ujya mu nyungu ze ahubwo ukamwinjiriza menshi kurusha utarunabizi. Niko byaje kugenda. Icyo gihe Jay-Z ibyo byose yari ari gukora kuri Lil Wayne. Lil Wayne yari we muhanzi uri gucuruza cyane, ukunzwe cyane, yari we muhanzi ufite abahanzi bari gukurwa cyane, kuko Nicki Minaj icyo gihe ari kuzamuka ku rwego rutabaha abantu bari kumukunda, avuga ati uyu mukobwa ntasanzwe, uri kurapa kurusha abagabo, wandika kurusha abagabo. Drake yari ari kuba umuhanzi wa mbere w'umuraperi muri Amerika, arenze cyane kandi ari gufashwa na Lil Wayne ari we wamuzamuye. Icyo gihe ikintu cyakurikiye ni iki? Jay-Z ibyo byose kumbe yari afite imipango yo gusohora platform icururizwaho imiziki bita Tidal. Iriya ni platform zicuruzwa imiziki, umuhanzi asohora indirimbo, yamara gukora indirimbo akagenda nyine agashyira kuri urugo rubuga iyo Tidal, abaha mwebwe ko murebera kuri urugo rubuga uko mwishyura ngo murebereho amafaranga yinjiye ajya kuri wa muhanzi. Ariko na Jay-Z agafataho pourcentage akora ngo kwa Spotify amatune ko ajya mbibona iyo hirya no hino, nuko byari bimeze. Rero Jay-Z icyo yese akora, yese agaruka kureba Lil Wayne aramubwira ati Lil Wayne naragufashije, nawe ugiye kumfasha umbwirire umwana bita Drake, kuko abandi bahanzi bose bashoboka. Umunsi Jay-Z ajya gusohora urwo rubuga rwe ruzajya rucuruza imiziki rwitwa Tidal, abahanzi bose yarafite, yarafite abo ba Madonna, ba Nicki yari amaze kubavugisha, yarafite ba Beyonce, yarafite abahanzi bose ukeka ko bakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarabafite. Ariko ari kubura umuntu bita Drake. Drake wari uri gucuruza cyane imiziki. Drake buriya kuva kera afite ukuntu
indirimbo ze zigurugwa cyane abantu bazireba cyane sinzi impamvu nyine tu afite ukuntu indirimbo ze bazikundana n'uyu munsi niwe muraperi uburebwa cyane hirya no hino buri mwaka nyine bafite ukuntu abantu bakunda kumureba bakunda kugura ibihangano bye bakamwumva Jay-Z rero yarakeneye Drake nibwo rero Lil Wayne yagiye kubona abona Jay-Z aje kumubwira ati ni byinshi nagufashije nawe ikintu ngusaba ni ukumbwira Drake nawe akazi indirimbo ze azajya asohora zose amalbum ye n'ibiki tugasinyana amasezerano muri Tidal akajya asohorera ku rubuga rwanjye rugurisha indirimbo z'abahanzi Lil Wayne baravuze ati ndamukubwirira abagiye kubwira Drake Drake ababwiye Lil Wayne arambwira ati reka ntabwo najya gucuruzanya na Jay-Z indirimbo zanjye kuko namaze kuvugana n'abitwa ngo ni Apple Music no bagiye kujya bacuruza indirimbo zanjye Apple Music icyo gihe bahaye Drake bari bamaze kumuha $40 million amafaranga menshi cyane mbega ameze nka rukiritoma gusa kugira ngo yemere ko indirimbo ze zizajya zicururizwa kuri Apple Music Lil Wayne aragaruka abwira Jay-Z aramubwira ati rero umuhungu yamaze kugira gute yamaze gusinyana na Apple Music ntabwo yaza kuri Tidal ibyo bintu ngo bivugwa ko ngo Jay-Z byamubabaje cyane aravuga ati uyu mukinga nashimye amafaranga ngo ni Lil Wayne nzi ngo niwe papa we ni papa wa Drake ananiwe kumunzanira kweli yumvaga ko bidashoboka nyine kandi koko Lil Wayne nk'umuntu wazamuye Drake akamufasha ibintu byose aho yamubwira ati tujya aha bajyayo pe ariko yasanze umuhungu yamaze kurya amafaranga ibyo bintu byarakaje umuntu bita Jay-Z cyane atangira kumva ababashwe na Drake kuko Drake yaramuteje umuntu bahanganye Apple Music akazi ikora ko gucuruza imiziki nawe niko Jay-Z yari ari gukora kuri iyo Tidal yiwe ese yumva ko nyine bamuteje abantu nyine bamuteje umuntu bahanganye muri business urumva umuntu kuba yanze ko mukorana akajya gukorana n'uwo mukora ibintu bimwe uwo muntu abaguhemukiye cyane abagiye kuguhombya kandi urebwa cyane nabandi bahanzi benshi ubwo ngubwo bahita avuga ati natwe ubwo Drake yagiye kuri Apple Music natwe ndo tugiye gucururiza Jay-Z urumva nyine byasaye nk'ibimuta mu gihombo yatekereza faveri zose yahaye Lil Wayne abenshi banemeza ko yamubaragamo izo faveri zose nazagenda mwaka baravuga ati urwo ni rwo rwango Jay-Z yakomeje kubika yanga umuntu bita Drake guhera icyo gihe umuntu wamuteje umwanzi bahanganye bakora akazi kamwe anangira muri Lil Wayne yafashije ariko we ntagira icyo amufasha ngo amuzanire umuhanzi yazamuye ndetse na Nicki Minaj waje kunyuma yaho gatonya kwita bivamo akajya gukorana n'abandi ndetse Nicki Minaj akaza no gushwana n'umumanager we bakoranaga wari wa bivugwa ko yari yarazamuwe na Jay-Z yarakoranye na Jay-Z kwa kundi Jay-Z nyine bavugaga turi ni gatoto we uwo muntu yaje kumanajinga Nicki Minaj baza no gushwana cyane Nicki Minaj yasa nk'umututsi bikanamera nk'amujyaniyemo nabo bose nyine bamuzamuye ngo niba ba Jay-Z ibyo ngibyo rero nibyo ahanini bisa nk'aho byatumye abantu bavuga ngo urwo rwango nirwo Jay-Z yabitse ku buryo abantu bavuze ati muri mujyi wa Lil Wayne New Orleans wanze no kujyana yo Lil Wayne kubera utwo tubifu twa kera kweri pakujyana yo Kendrick Lamar abantu benshi bashobora kuvuga ati wabona Jay-Z yarafashije Lil Wayne ari urukundo atari amukeneye izo ku mwaka nawe faveri inyuma ariko ntabwo ari byo kuko byagiye bigaragara ko Jay-Z afasha nka Lil Uzi Vert yamufashije agira ngo nyuma nawe azamusabe indi faveri amusinyishe ajya gukorera faveri witwa Megan Thee Stallion akamwereka ibibazo biri muri ribo ye ukuntu muri ribo ye yari arimo cyangwa se bakoranaga bamwiba uko yari abikoreye Lil Uzi Vert yakira gusa nyine akwereka akaba muri gukorana bakwiba kandi akabikwereka ukabarega cyangwa se mugashwana akakwigisha ubwenge mwamara gutandukana yazaga kubwira ati ubundi washe tukikoranira ugahita uvuga ati uyu niwe mubyeyi ibyo yabikoze Megan Thee Stallion ibyo nanone ntibyigeze kugerageza gukorera umuntu bita ngo ni 2 Chainz agerageza kumutandukanya n'abo bakoranaga ariko 2 Chainz aravuga ati ngiye kugira ngo dukorane nuko hari umumanager wanjye umwe twagumana ntabwo naza gukorana nawe Jay-Z arabyanga aravuga ati oya ariko nayo yari byinshi yari baje kumukorera kugira ngo nawe azamwake faveri nyuma y'uko bakorana ni ikintu mbegazwi yo gucunga abahanzi bari mu maribo akavuga ati ari kuriya muhanzi muri rebo ye nta tubazo afitemo utwo tubazo akaza akatukwereka ukuntu ari tubi kuri brand yawe nk'umuhanzi akakwereka ukuntu wadukemura ubundi ugahita uvuga ati ubundi umukire ni uyu dukwiye gukora ariko we aba ari kubara inyungu z'igihe kirekire bari kukubona kuko ni umucuruzi wo guhanga cyane nanone abandi bakavuga bati Jay-Z ibi byose impamvu ashobora kuba yahisemo Kendrick Lamar ni ukubera iyo beef cyangwa se ayo makimbirane n'igihombo yatejwe na Drake akaba icyo kintu yarakibitse nk'inzika kandi Kendrick Lamar uyu munsi none tukaba tuzi ko afitanye beef ikomeye na Drake akavuga turabizi reka mbabaze Drake akazingaye Kendrick Lamar ikintu cya mbere ndibuze kuba mbabarijeho Drake nuko ndibuze kuba nzamuye Kendrick Lamar akagera ku rwego rundi ruhambaye akamera nk'umusize ikindi ndaba nanone mbabarijemo
Drake kubera ko bosi we mwimenye akazi wafatanga papa ari we ririwe ni wamuzamuye ndamubabasha inshuro ebyiri ko si ubwa mbere byagaragaye ko muri NFL cyangwa se izi Super Bowl halftime show Jay-Z ajya ashyiramo akantu kamaranga mutima cyangwa se akantu kagaya kaka beef k'urwango ko nimba mufitanye ikibazo ashobora kukwegeza yo kugira ngo utaririmba muri iyo konseri kandi ari uhitamo abantu baza kuyiririmba ni ibintu byagiye bigaragara ko Jay-Z nyine nawe ajyamo umuntu nyine akavuga atari kurabizi uyu muntu dufitanye ikibazo ntabwo yaza kuririmba muri show kandi ari ngiye utegura iyo show ibyo ni ibintu byabaye mu mwaka w'2022 ni ibintu yakoze 50 cent byagiye bigaragara kuva mu myaka ya kera 50 cent yagiranye ikibazo na Jay-Z amakimbirane yabo na n'uyu munsi aracyari ubona ko Jay-Z niwe muntu ubundi mbabari 50 cent utajya utinya Jay-Z kuba yamuvuga mu izina no kumugaragaza n'amafuti yo no kumuvugaho ajya bikora cyane kandi ibyo bintu bimaze imyaka myinshi cyane ibyo bintu rero byatumye mu mwaka w'2022 ubwo Jay-Z bamutumaga kuzana abahanzi bagomba kuririmba muri iyi Super Bowl halftime show avuga ati mu bantu bari bamubwiye bagomba kuza yakuyemo 50 cent aravuga ati uyu nguyu ntagazaririmba kubera ayo makimbirane bari bafitanye icyo gihe bikavuga ko mu bantu bagombaga kuza kuririmba muri Super Bowl ya 2022 hagombaga kuzamo umuntu bitaga Dr. Dre hakazamo umuntu bita Snoop Dogg ndetse hakaziramo n'umuntu bita ngo ni Eminem abo bantu ni abantu bakoranye neza cyane ariko banakorana neza cyane iyo harimo umuntu bita 50 cent n'abantu bane babanye neza bakoranye neza cyane iyo bari kumwe nyine bakora show itabaho ariko ibaze ko Jay-Z yabatandukanyije akavuga ati abo batatu bandi ndabemera Snoop araza Kendrick araza Dr. Dre araza Eminem araza ariko umuntu bita 50 cent ntabwo ari buze kuhagera ibyo ni ibintu 50 cent yitangarije aravuga ngo neza Jay-Z yaranyirukanye yanga ko ngiye nzaririmba ansubiza inyuma kugeza ubwo Eminem yavuze ngo nimudashyiramo 50 cent nawe ngazi nagize ntibagire kuko Eminem na 50 cent ni inshuti Eminem niwe wagiye yirukiritira 50 cent aramuzana aramukora mu kiro umuntu munini cyane Eminem rero kumva ko bashaka gusubiza inyuma umuhungu yizamuri ariwe 50 cent Eminem nawe yaravuze ngo ubwo nanjye mungure ku rutonde ntabwo ndi buze kuririmba cyane ko nuno Eminem ubwo urumva ko umuntu bari bapanze ko agomba kuririmba ni izina rinini cyane rikomeye kuba yavamo ibintu bitari gusobanuka bigeze aho Jay-Z aravuga ati rero ubwo Eminem avuze ngo 50 cent nataririmba nanjye ntabwo ndirimba ubwo nanjye ngomba kugira gute kwihangana urwango dushyira ku ruhande byo kwemera 50 cent aririmba niko 50 cent yaririmbye ariko 50 cent amaze kuririmba amakuru yamugezeho baramubwira ati Jay-Z yari yakurwanije ngo ntuzaririmbe Eminem niwe witambitse aravuga ati nutaririmba nawe ntabwo aririmba kandi Eminem abuzemo ubwo nta kintu cyaba cyabaye icyo bigahita bishimangira ko Jay-Z koko iyo mufitanye ikibazo ashobora kuba yagukumira ngo nturirimbe ariyo mpamvu abantu bose bari kuvuga ati Jay-Z n'urwango yazanye kugira ngo ririwe na taririmba ahubwo aririmbe aririmbe Kendrick Lamar mbikumvishe ubwo bari kubyivugira uburyo Eminem bamuhamagaye ngo azaririmbe akavuga ati Jay-Z nudatumana 50 aza ntabwo ndi buririmbe ibi ni ibyavuzwe n'ibyabaye You gotta remember, he didn't want 50 at the Super Bowl. That was crazy. They was trying to get him to do the Super Bowl without me. When 50 Cent avuga ati, Jay-Z yifuzaga ko Eminem aririmba muri Super Bowl, njyewe ntahari. And I, like when Nori was the big homie, Jay-Z, right? I have to ask him this straight up. Who is the people that's on NFL? And he said to me, the white guy called for 50 Cent. Ndagira ngo mvuma gapo, n'umunyamakuru yivugira ati, njyewe ubwanjye nihamagariye Jay-Z, turavugana. Mbaza Jay-Z ati, ese Jay-Z, ninde muntu konzi kutashaka ko 50 cent aririmba ninde muntu watumye uriri byemerwa no ukemerera ko 50 cent aririmba muri NFL Jay-Z ngo yaratsubije ngo umuzungu niwe wampamagaye yarambwira ngo 50 cent nataririmba nanjye ntabwo ndi buze kuririmba umuzungu nyine ni Eminem who's the white guy Eminem called directly for 50 Eminem ngo yari hamagariye director avuga ati 50 cent bimwongere ku rutonde rwabo tuzaza cyangwa se nanjye sinzaza ndetse ibyo ngibyo nibyo bituma 50 cent avuga ati ibyo rero nibyo bituma buri gihe mubona rimwe na rimwe njya mwataka noneho nkabishyiramo n'undi muvuduko nasaga nk'uwabiritse nkomeza agaragaza ko no kuba Jay-Z ziriya gurami nyinshi atunze zigera muri 16 yabonye nyuma yazibonye ari uko amaze kumera nk'aho kariyeri yayihuje n'iyo mugore we Beyonce amera nk'aho ariraho niko cya 50 cent kijya kivuga atameze nk'uri kurira kuri Beyonce nyine ni nawe urumva ahita anabyira ngo yatubwo nubwo nabimenye kanyaga nanjye nahise nongera nshyiramo akabaraga mu kugenda agaragaza ibitari byiza kuri Jay-Z gusa 50 cent ntabwo ariwe turi kuganiraho icyo iyi mpamvu anyuzemo ni ukugira ngo ubone ko iyo bibaye ngombwa Jay-Z nawe ashobora kuzanamo amarangamutima n'umujinya kugira ngo nawe ababaze umuntu batavuga rumwe cyangwa se wamugiye utaramubaniye neza kugira ngo ashyire imabashaka ibyo ni byo byatumye Nicki Minaj arakara cyane
aravuga ati Jay-Z uri umugome uri umwana mubi kuba wakoze ibintu nk'ibingibi ugatuma ririwe nataririmba iyi show. Iyi show nakubwiye ngo ikiganiro turagisoza ndi kukubwira impamvu iyi show abantu bose babayigize intambara babashaka kuyiririmbamo. Ubona ni Nicki Minaj ari kugenda agatuka Jay-Z cyangwa se akavuga amagambo mabi cyane bitewe n'iki, bitewe n'uko azi ikintu byamarira Lil Wayne aramutse aririmbye nka papa we umufashije, ikintu byamumarira kuri kariyeri ye y'umuziki aririmbye muri Super Bowl halftime show. Ibyo ngibyo byose rero tumaze kubibona, ushobora kwibaza ngo byagenze gute. Ibyo byose urutonde rukimara gusohoka ati umuntu ugomba kuririmba ni Kendrick Lamar, umukobwa wa uyu mugabo bita Lil Wayne afite umukobwa mukuru witwa Regina Carter. Regina Carter ni umuntu wa mbere wabanje kujya kuri Twitter yandika avuga ati they envy greatness cyangwa se avuga ati bagirira ishyari abarenze cyangwa se ababarenze wenyine ibitangaza, batugirira ishyari mu yandi magambo ashaka kugaragaza ko Jay-Z afite ishyari nyine Lil Wayne kuko Lil Wayne narenze kuva kera cyangwa se ari igitangaza cyangwa se ufite ibirenze abantu bakugirira ishyari. Ubu ni umukobwa wa Lil Wayne wabanje kuwandika ubona ko afite agahinda kenshi cyane, niwe nk'umuntu wari witeguye ku papa we ari ugomba kuririmba muri Super Bowl izabera muri New Orleans. Urumva Lil Wayne none abanavuga ati urabizi ngo kiri wabishonda umukara bara Lil Wayne yavugaga ati muri New Orleans niho hazabera iyi show nzahatwika ni karitsiye y'iwacu ndashyigikiwe abaturage bose batuye muri New Orleans n'abantu banjye bazamfasha tuwatwike ya gurumani. Urumva Lil Wayne ari kuzakorera amabara iwabo yabo kiri wabishonda umukara. Umwana wa Lil Wayne niwe wabanje kwandika gutyo bimubabaje cyane. Uwakurikiye rero ni nde? Uwakurikiye ni Birdman. Birdman wanditse mu magambo we anatuka Jay-Z cyane ababaye cyane. Nureba biriya tweet ya kabiri Birdman yandikaga ati aya mani nyine bavuga ba ati ni injangwe nama iki ni iki abatuka munanga ku za YouTube nyine zumva biriya bigambo zikaba zagira ibibazo. Ariko nyine mbona ko nyine ari kuvuga ati bano ba Jay-Z abita igitsina cy'umugore nyine mbona kababaye ahita taginga Nicki Minaj aravuga ati Nicki Minaj aravuga ati aba bahungu bano ba Jay-Z niye abita igitsina cy'abagore. Arangije aravuga ati Nicki Minaj Drake Lil Tunechi ubwo ni Lil Wayne aravuga ati nzatuma bano bantu batwubaha. Ubona ko Birdman nyine babyamuje Birdman nubwo nyine yaje kuregana na Lil Wayne mu rukiko n'iki ariko bariyunze ni papa n'umwana n'ubundi naki nta rwango nyine rugomba kubamo nta kibazo na kimwe kiba gihari nyine ku buryo Birdman nawe byamubaje cyane. Niyo mpamvu ubona yagiye akandika kuri Twitter ameze nk'uri gutuka kugeza aho tuka ba Jay-Z nyine bita ibyo ngibyo mwumvishe. None kandi manager wa Lil Wayne nawe byababaje cyane Fabian yagiye arandika ati ubu byaducanze mbese turatengushwe turanarakaye ariko ikiruta byose baratwinspiye tuba inspired kurebera iki gikorwa ba Jay-Z bakoze. Ati ntabwo tuzigera twongera kwisanga mu mwanya aho God wacu kuvuga Lil Wayne aho agomba kuba hari umuntu ameze nk'atezeho imbabazi ugomba kugira icyo imbabazi kugira ngo amufatire umwanzuro mwiza ahubwo twe tugiye kujya twifatira imyanzuro. Avuga ati ubundi gute mbega niho kuvuga ati ubundi kuki tuba dutegereje ko wenda Jay-Z cyangwa undi uwo ari wese ari we waza akadushyiramo hantu ngo tujye kuririmba duhitamo ati tujye kujya twifatira imyanzuro yaho tujya. Bibaho cyane nka Jay-Z ataraza gufatiye Super Bowl ngo abe ari uzajya utumira abahanzi Super Bowl batumiye uwo bita uyu mugore Rihanna aranga arababwira ati ntabwo naza mu mwaka wa 2019 icyo gihe bazana Maroon 5 ntiyanashya neza iyo Super Bowl ntabwo yahiye cyane iyo show ntabwo yarebwe cyane ngo hashye cyane nyine nk'uko byari bikwiye. Rihanna yari yabakatiye ni benshi bajya bakatira Taylor Swift yarabakatiye ati nibyo rero uyu nguyu ari kuvuga ati ubundi gute twisanga mu mwanya ariko Jay-Z amaze kuza nyine urumva nyuma yaje guhita azana Rihanna n'undi wese ubu yabijyamo nyine Jay-Z bafite ukuntu bazana. Abo ni abambere babanje kuvuga ku mbuga nkoranyambaga ubona ko bababaye cyane. Kire Master P akaba umuraperi ndetse akaba umuntu wagiye ufasha abahanzi benshi bagiye bakomeye Master P muramuzi nawe yanditse ubona ko ababaye cyane. Uwitwa Pussy Badders nawe yababaye cyane ayandika amagambo ubona ko ababajwe n'ibyabaye byose kuri Lil Wayne ko batamufashe. Uyu ni umuraperi bita Juvenal we yafashe video aravuga arayipostinga ubona ko ababajwe no kuba Lil Wayne batamwemereye ngo ajye kuri Bundi kukumvisha ibyamamare byose hirya no hino abafana bo sindabageraho turi ku byamamare bivuga ariko ijyana ukuntu bababaye cyane kumva ko Lil Wayne atari buzaririmba bakimara kubona ko ari Kendrick Lamar. Umugabo bita Cameron ndetse n'uwitwa Maze wahoze aririmba ari umuhanzi w'umuraperi ukomeye cyane bagira ikiganiro kiribwa cyane kandi gikunzwe nabo bagarutse kuri ibi bintu bameze nk'aho bari gukemura Jay-Z bamubwira ati ibi bintu wakoze byo gutuma Lil Wayne atari buririmba mbega ubona ko aba ibyamamare byose biri gutunga agatoki umuntu bita Jay-Z
wenyine bavuga ati ibintu wakoze ntabwo ari byo. Mezi na mugenzi we Cameron nabo batangaje amagambo avuga ati bakebura Jesus bavuga ati ibintu wakoze ntabwo ari byo, wahemutse cyane gutuma Lil Wayne umuntu twemera cyane atari uzaririmba muri New Orleans iri muri iriya Super Bowl. Don't get Lil Wayne in New Orleans for the Hot Super Boys. Bowl. There's no reason why Lil Wayne should not be performing the Super Bowl. It's one person who's stopping this. Little one. Harongera ngo urabyumva Cameron amagambo yavuga ati nta mpamvu nimwe ifatika yatuma umuntu nka Lil Wayne ataza kurimba muri New Orleans ngabari uzaririmba umwaka utaha. Ati kandi uri inyuma y'ibi ni umuntu umwe gusa wabiteye ibyo byose gutuma Lil Wayne atazaririmba. Kuko isi yose abafana abantu bose bari baramaze kubyanzura barabyemeje ko umuntu uzaririmba ari Lil Wayne. Niyo mpamvu n'umugabo Cameron uvuga ati uwahagaritse ibi bintu ni umuntu. Ariko niyamwira izina ariko ni Jay-Z birazwi. Lil Wayne problem with somebody before who's kind of ati bisaba Lil Wayne yari umuntu yarakaje mbere uwo muntu akaba ari uri kumugendaho. This is payback. This is payback. Hey, Jay-Z ari kwihorera uko n'ukwihorera kuri uwo muntu pe. Who's that? Who's Lil Wayne artist? Drake. Nanone n'umugabo akomeza avuga ati kugira ngo mve ko ari ukwihorera ati ibaza umuhanzi nyine wazamuwe na Lil Wayne ninde ni Drake. Drake muzi urwango nk'uko nabibabwiye afitanye nande na Jay-Z. Aho ngaho ubundi uhita ubihuza wihuse cyane ko ari Jay-Z wabyanze pe. Bigeze kuri Nicki Minaj. Nicki Minaj we none ubu tugiye kumutindaho gake gake. Nicki Minaj ngira ngo abantu bagiye babona tweets ze cyangwa se ibintu yagiye yandika ku rubuga rwa X rimusobanukirwa ibintu yavugaga. Nicki Minaj yabanje aravuga ngo yaba tweet ya mbere yabanje gutweeting ngo turayinjiramo. Nicki Minaj yabanje aratweetinga ngo umwe cyangwa uwa atumusore umwe yemeye gufata ifi cyangwa se yarapfukamye ati undi musore arangije we yitwarira amafaranga, umwe yatwaye ifi yarapfukamye undi atwara amafaranga ndetse agaragaza ko uwo muntu akanya ko ariko kose azajya abahemukira. Ese uwo muntu Nicki Minaj yavugaga ngo wapfukamye ninde, undi yavugaga ngo witwariye amafaranga witiyemo amafaranga we ninde? Byose byatangijwe umuntu Nicki Minaj yavugaga wapfukamye cyangwa se wafashe ivi ni uwitwa ngo ni Colin Kaepernick. Colin Kaepernick ni umukinnyi wakinaga muri shampiyona ya nyine ya NFL, wakinaga muri ibi by'ama Super Bowl nyine w'abandi bakina football America w'umustari. Uyu mugabo yaje kugira gutya atangiza icyo twakwita ngo kwigaragambya, agira ngo ukibone imyigaragambyo abantu batangiye kwigaragambya bakabishyiramo ikimenyetso. Uyu mugabo yatangije gahunda yo kwigaragambya upfukamishije ifi rimwe avuga ati abakinnyi b'abirabura dukina muri shampiyona ya Amerika ya NFL tujye dukorerwa ivangura, polisi ihohotera abirabura, mbega agaragaza ivangura rikorerwa n'abirabura, mbega asa nkaho atangije urugamba rwo kwigaragambya bapfukamye. Abantu bose muri Amerika icyo gihe batangiye kwigaragambya bapfukamye, aribyo uyu mugabo Colin Kaepernick yatangije. Ibi ngibi uyu mugabo yakoze byo kwigaragambya upfukamye nibyo byatumye Rihanna mu mwaka w'2019 bamuhamagara ngo najye kuririmba muri NFL, bamuhamagara ngo ajye kuririmba muri Super Bowl muri iyo shampiyona yabo. Arabwira ngo ntago naza kuko mufata nabi abirabura kandi turi muri gahunda yo kwigaragambya. Icyo gihe waririmbye ni Maroon 5, Rihanna yarabyanze pe. Ari cyo gusa byangiye urumva ko Rihanna yari ari kumwe n'abandi birabura mu kwigaragambya no mu gushyigikira n'umugabo bita ngo ni Colin Kaepernick, uno mukinnyi wari wabitangije. Ari we dutangiye Nicki Minaj yandika avuga ngo umugabo umwe cyangwa se umusore umwe iwe yafashe ifi cyangwa se yarapfukamye. Uyu mugabo amaze kwigaragambya gutangiza imyigaragambyo, umuntu wa mbere mu bamushyigikiye baharanira ubwira uburenganzira bw'abirabura ni Jay-Z. Kuko Jay-Z yigeze kugaragara mu gitaramo nk'uko uri kubona kuri iyi foto yambaye umupira Jay-Z yuriya mukinnyi na nimero ye 7 ya Colin Kaepernick ameze nk'aho amushyigikiye ku myigaragambyo yatangije. Iyo myigaragambyo Colin Kaepernick yatangije byahise bimurangiriza kariyeri ahita yirukanwa nyine muri NFL ntiyongera gukina shampiyona zabo nyine abivamo nyine ibintu bya football. Noneho Jay-Z urumva ko yari yifatanije n'uwa mugabo watangije gahunda y'ivi yo kwigaragambya, ariko bigeze aho aribyo Nicki Minaj yavugaga atari ku musore yaragambanye ajya kwifatira amafaranga. Nanone yavugaga Jay-Z ko Jay-Z ari ikirumira habi. Jay-Z wifatanije n'abantu kwigaragambya buracyeye wese ujya gusinyana amasezerano na NFL. Nibwo Jay-Z yese ajya gusinyana amasezerano na NFL muri uwo mwaka w'2019 kuko Jay-Z amaze imyaka itanu nakeka imyaka itanu ari gukorana na NFL ari urokerita abahanzi baza kuririmba. Jay-Z wari umeze nk'aho yifatanije n'uwo muntu kugira ngo bamagane ihohoterwa rikorwa NFL yaramuhamagaye kandi ariyo bari kwamagana n'abandi bazungu muri rusange ibyo bakoraga. Jay-Z ahita ajya gusinyana amasezerano nabo yo kujya akorana n'abahungu.
kugira ngo wumve none ijambo Jay-Z yavuze uwo munsi niryo ryababaje abirabura bose babona ko Jay-Z iyo bigeze ku kintu cy'amafaranga nta mikino ibihari ariko ntabwo babitinzeho cyane ariko ndagira ngo wumve ijambo Jay-Z ubwe yitangarije uwo munsi. What are we gonna do? You know what I'm saying? So reach millions and millions of people, or we get stuck on Colin not having a job. Ndagira ngo wumve amagambo Jay-Z yavuze kandi niwe wari ushyigikiye Colin K avuga ati yambara na Jay-Z wigaragambye ariko bwaraciye bamuhamagaye abonye harimo diro z'amamiliyoni n'amamiliyoni ahitaza gutanga itangazo ijambo avugana n'abantu avuga ati ese dufite miliyoni z'abantu dukeneye gushimisha dukeneye kwitaho tukabaseriva abarimo twitaho cyangwa ahubwo twite kuri uwo musore umwe ngo nuko atagifite akazi uwo bita Colin K ngo wari wigaragambye abariho twitaho cyangwa twite kuri abantu bagera ku mamiliyoni n'amamiliyoni menshi cyane twakagombye guseriva. Okay, I think we passed kneeling. Ati ndakeka ibyo bintu bye byo gupfuka amatwara birenze wane ibyo twabisize inyuma twikorera akazi niryo jambo yavuze bari bamaze kumutamika niyo mvugo njya numva mukoresha hano Jay-Z bari bamaze kumutamika amafaranga uwo yari ashyigikiye ngo kwigaragambya ariwe Colin K bati ibyo bintu bye byo gupfuka ibyo kwigaragambya dupfuka amatwara birenze twabisize inyuma niyo magambo Jay-Z yatangaje aribyo rero Nicki Minaj abonye ariyo tweet ya mbere yabanje gutweetinga avuga ati uriya mugabo ni mbega yarameze nk'umugaragaza nk'ikirumira habiri nyine avuga ati yarirwanyije gahunda yo gupfukama yifatira yihitiramo amafaranga niyo nicyo iriya tweet ya Nicki Minaj amufuroga kuri Twitter yari isobanuye abatari babisobanukiwe tujye ku zindi tweet nanone za Nicki Minaj yakomeje kugenda atahanze nanone yongeye ashyiraho indi tweet ye avuga ati ameze nk'uri kubwira Jay-Z ati ufite buri kimwe muri iyi si kuko Jay-Z ni umukire afite byinshi yifuza avuga ati Jay-Z ufite buri kimwe cyose wifuza muri iyi si ariko uracyari umwana mubi uri sekibi mbega urababaje cyane ati gerageza wishime ndakwinginze gerageza ugende wishime amubwira ati wishime muri iyo business ya rap kuko Jay-Z buriya rap arayicuruje ayigeze business ayibyaje umusaruro utabaho ushimishwe n'iyo business wakoze muri rap ushimishwe n'izo business z'umugore mbega n'ibyo ngibyo yasaga nk'ukomeza kugucurira nanone indi tweet yakurikiye Nicki Minaj yongeye aravuga ati nagerageje kubaburira mwese ariko mwese icyo mwishakiraga ni brunch aranabaseka cyane ariko iyo Nicki Minaj nk'iyi tweet yanditse avuga ati nagerageje kubabuza cyangwa se kubaburira mwese ariko mwishakiraga brunch cyangwa se mwishakiraga ibyo kurya nyine guzi yabo kwa kundi mugenda mugasangira ibyo kurya byo kumanywa aho ngaho nyine ikintu yashaka kuvuga ngo abanga ariko ngo bishakiraga ibyo kurya ngo bishakiraga brunch Jay-Z ajya agira ibirori ategura ajya agira ikirori ategura ni ari nk'uko umuntu ategura ikirori akaba ati tuzasangira lunch tuzagira wenda dinner ibintu nk'ibyo ngibyo Jay-Z ajya agira ikirori ategura agasangira brunch n'abantu bose bo muri industry nyine ibyamamare bikomeye abantu bavuga ari kwijyana muri industry y'imyidagaduro rero nibyo Nicki Minaj yari ameze kuri gucurira abantu muri industry abwira ati nagerageje kubaburira ko na keza ka Jay-Z ariko icyo mwishakiraga ni brunch mbega mwashaka azabatumira muri ibyo birori bya brunch ngo mujye gusangira nabo ngira ngo ari nk'amafoto mbona yo kuri brunch za Jay-Z brunch nyine ikorwa na Roc Nation ndetse hano ni naho Nicki Minaj nanone muri tweet indi yakurikiye nakubwiye ngo Nicki Minaj ntabwo ari gutuza yababaye cyane kuko iyo ubabaje Lil Wayne nk'umuntu wamuzamuye ubona umubabaje ni nawe yagaragaje ko burya Lil Wayne nta rwanga afitanye na Jay-Z ahubwo Jay-Z ari kugerageza kubababaza kugira ngo abicishije kuri Lil Wayne hano ngira ngo indi tweet yakurikiye Nicki Minaj yanditse avuga ati kwima umugabo w'umwirabura uburenganzira bwe cyangwa se ibyo yafunikiye agashyira muri iyi game yacu nta yindi mpamvu nzima mbega ukamwambega rero ati kumwima uburenganzira bwe n'ibyo yafunikiye uko yarabifunikiye Lil Wayne kuba yaririmba muri Super Bowl ati ukabimwangira bifitiye uburenganzira n'ibyo yakoze muri iyi game nta yindi mpamvu ahubwo ari ubwibone bwawe n'urwango ufitiye Drake ndetse n'urwango ugiye Nicki umfitiye bitumye kweri ujya guhana Lil Wayne mbega umuntu uvuga ko ari amagambo Nicki Minaj ari kubaza Jay-Z amubwira ati urwango ufitiye Drake icyo wafata urakizeye muhumbije amafaranga ku bimeze cyita acururizwa kuri Tidal n'urwango njyewe Nicki umfitiye bitumye ujya guhana Lil Wayne kuko iyo ubabaje Lil Wayne ubabaje Drake ubabaje na Nicki kuko bakunda Lil Wayne ibyo gupfa nyine umuntu wabazamuye wabafashije hari abantu nyine bashima bafite imitima ishimye wabafashije wabazamuye bahora nyine bakwitura bagushimira hakabaho n'indashima rero Nicki Minaj na Drake ni abantu bashima nyine bafite umutima ushima niyo mpamvu babizi ko Jay-Z iyo ababaje Lil Wayne ni buryo bwiza bwo kuba wababaza Drake ndetse na Nicki Minaj niyo mpamvu na Nicki Minaj
Minaj yanditse amagambo menshi ati kuba uwa urwango ufitiye Drake nanjye nibyo byatumye uhana Lil Wayne. Lil Wayne kweri the god iyo magambo yakomezaga nyine yasubiyemo igitangaza cyacu Lil Wayne ukakibabaza ndetse akomeza avuga ati Nola what's good Nola nyine ubwo ni New Orleans Louisiana nyine abaza nyine abantu muri Louisiana nyine cyangwa se New Orleans abaza ati bimeze bite mwe murabibona gute ndetse akomeza muri iyi tweet yavuga ati komeje nanone agaruramo cya kibazo cya Eminem aravuga ngo Eminem yahagaze kuri 50 Cent amushikamaho kugira ngo 50 Cent bega azaririmbiwe utamuheza mu gikari byabindi nababwiraga ibi nabyo Nicki Minaj yabishyize muri Twitter aravuga ati Eminem yarahagaze ashikama kuri 50 Cent kuko nawe mbega washakaga kumwa kumuheza mu bikari cyangwa se washaka kumwima amahirwe arongera amagambo avuga ngo umuzungu kweri birababaje cyane kuba umuzungu aza gukemura ibibazo by'abirabura mbega niwo kuvuga ati urwo abundi abirabura hari hanze ivangura bararigaragaza kuko bazi ko abazungu batabakunda niyo mpamvu Nicki Minaj hano yavuze ati Eminem kweri akaza kurwanira uburenganzira bwa 50 Cent washakaga kumubuza umuzungu kweri akaza gukemura ibibazo mu rugo rw'abirabura biga ni kibazo ubundi Lil Wayne mbari Jay-Z n'umwirabura 50 Cent n'umwirabura bakagombye gushyira hamwe bakagombye gufashanya bagakemura ibibazo atari Eminem uje gusabira uburenganzira umwirabura aribyo Nicki Minaj yavugaga ati birababaje kuba umuzungu nka Eminem aza gukemura ibibazo mu rugo rw'abirabura mbega avuga ati gute Eminem aza gutabariza 50 Cent akamushakira uburenganzira bwe kweri mbega ubwo urumva ko abagaruyemo ka kantu ko kuba Jay-Z yaragerageje gukumira no kwima amahirwe 50 Cent yo kugaragara muri Super Bowl ndetse Nicki Minaj yarubabaye cyane yakomeje avuga ati wenda Imana ibiturinde ntibibe pe atari kibazo Lil Wayne uyu munsi wa none aramutse apfuye mwese cyangwa se karica mwese mwatangira kujya kumwunamira mukajya mu biriyo mwirizariza muvuga ukuntu mwamukundaga Nicki Minaj akomeza avuga ati niyo mpamvu abantu bose bakomeza kuvuga ngo aba legends cyangwa se abantu batunejeje ibi byamamare byaduhaye show mujye mubihinda byo zabo mujye mubahinda bo zabo bakiri bazima mbega avuga ati reba amahirwe muyimye Lil Wayne yo kuza kuririmba umuhinda byose atari ku ngubo apfuye mwatangira gusakuza mu muvuga neza niko bigenda iyo umuntu abaye akabazo mu muvuga nabi ariko aramutse apfuye ibyo bibi ntago mwabivuga muvuga ibyiza gusa muzajya ubona umuntu ari mu bibazo muri kuvuga ibigambo bibi bibi mujye uvuga atari ko ko tubonye ari ibi bisanzwe aramutse apfuye kuko ni ibi nabyo mwaba muri kuvuga cyangwa muri kuvuga ibyiza yakoze gusa mbega nibyo hano Nicki Minaj ari kuvuga ndetse ameze nk'ukomeza kuvuga ati hano mukomeza kureberera abantu bicaye ngo bakina n'abantu n'ubuzima bw'abantu bakina n'ibigwi by'abantu atari ko Imana yo ntago isinziriye mbega Imana ibiri kubareba ibyo byose mu mukora ndetse aya naboneyeho atukwitwa G Robertson wigeze kuba manager wenyine nawe wakoranaga na Kinesha nakoranaga na Jay Zuri meto yari Jay Z nyine ndetse yakomeje amanuka hasi ameze nk'ubacyurira avuga ati mwamushaka ko abantu mbega akoresha nyine imvugo mbizamvugo navuga ati mu mushaka abantu mbega bari gatarika nkoresha akajambo koroshye bari gata nko mu kirenge kugira ngo abone Grammy cyangwa se kugira ngo babashe guperforminga muri half time show ati ibyo byose wapi ati kiza gye ari nge hose narahageze kuko Nicki Minaj buriya yigeze kuririmba muri yigeze kuririmba muri Super Bowl half time nubwo atari bari batumye ariko ubari batumye yaraje nyine bararimbana ubwo Madonna bamuhaga kuririmba muri Madonna bigeze kumuhamagara aririmbe nyine muri Super Bowl half time icyo gihe yazanye Nicki Minaj bararimbana niyo mpamvu nyine Nicki Minaj yasoje gutuka ba Jay-Z akavuga ati njyewe Imana ishimwe ko mutazankumira ngo naririmba muri Super Bowl kuko narahageze narahaperforminze naraharirimbye mbega avuga ati njyewe muzantegera hehe Jay-Z ko nakubise muri Super Bowl yanyu utaranayiza uzagura he Madonna bigeze kumutumira nyine azana Nicki Minaj bararirimbana icyo gihe haranashya cyane Madonna nyine muramuzi shoze ziba zirenze icyo gihe yari mu mwaka w'2012 ndetse nanone abantu benshi bakomeje kuvuga atari ko na Kendrick arashoboye nibwo Nicki Minaj yagiye kwandika tweet mbega urabona ko Nicki Minaj yari yabigize ibye yababaye cyane byamukoze ku mutima avuga ati birashoboka ko wakunda ukanubaha Kendrick ariko nanone ukanakunda ukanubaha Lil Wayne nubwo kuko na Kendrick Lamar ubwe akunda kandi akubaha Lil Wayne atuma umuraperi wese wa nyawe urenze yubaha kandi akanakunda Lil Wayne iyo magambo yatangaje
impamvu uyu mukobwa aba yavuze amagambo angana gutya aba yababaye kandi si we wabaye gusa abafana bo noneho n'ibindi bindi abari guhamagara ku maradiyo batukana noneho n'abakundaga Kendrick Lamar basanzwe bamubaye bari guhamagara batukana bavuga ati uwo muntu ubundi narwo tumuzi narwo tumushaka kandi basanzwe bamukunda baramwemera ariko nyine byahisemera nk'aho bibateranije kuko abantu ririwe ni yarabashimishije kuva imyaka myinshi cyane agerekaho imyitwarire ye agerekaho kubazanira abandi bahanzi no barayobora barabashimisha mbega ririwe ni yagaragaye nk'umuntu utikunda wagiye uzamura abantu benshi ku buryo yatanze n'imiziki myiza ku buryo abantu mbega abafana bo n'ibindi bindi bari gutukana Jay-Z bari gutuka ahantu hose bari gutukana bavuga ati ririwe ni bamuhemukiye gusa ibyo bidasobanuye ko nanone umuntu bita Kendrick Lamar bahaye kano kazi atazagakora neza kuko Kendrick Lamar ni performer mwiza cyane ndetse ni umuhanga cyane muri bino bintu afite n'abafana benshi afite n'indirimbo nyinshi ashobora kuba yaririmba abantu bose bakibagirwa ako gahinda wenda kariwe ni mu gihe yaba yamaze kugera kuri stage yatangiye gususurutsa abantu ndetse n'abantu bazabiri uko byamera kose barebe Kendrick Lamar azakora ibiki kuko ni umuntu ukunzwe cyane byonyine show aherutse gukora iri muri show zinjiza amafaranga menshi cyane kurusha ngo show abahanzi b'abaraperi bose baherukaga bigeze bakora zikinjiza amafaranga amaze gufatika bitewe n'ukuntu iyo show ngo yagenze gusa mbere y'uko dukomeza nanone nakubwiye ngo iyi show bano bantu bari kurwanira kuririmba mu iyi Super Bowl kuyiririmbamo umuhanzi wayiririmbye ntabwo yishyurwa sasa ushobora kwibaza ngo kuki bari gutukana bari gupfa akamanyu k'umutsima ibintu umuhanzi aririmbamo ntiyishyurwe umuhanzi uririmbye muri Super Bowl ntabwo yishyurwa bivuze ngo Kendrick Lamar uzajya kuririmbayo ntabwo azishyurwa bivuze ngo Asha waririmbyemo uyu mwaka turimo uyu nguyu nyine uri kurangira ntabwo Asha yishyura Rihanna mwabonye aririmbamo ntabwo yishyura Madonna bose muri kumva baririmbye muri NFL Super Bowl halftime show nta n'umujya wishyurwa amafaranga ariko se abahanzi bungukire ku kiba bari kubirwanira ku buryo hari n'abagera ubwabo bagafata amafaranga mu mufuka wabo ahubwo bakayatanga kugira ngo bazaririmbe neza bigenda bite reka none dukomeze turebere hamwe ubundi muhanzi yungukira yo kuririmba muri NFL cyangwa se kuririmba muri Super Bowl bigenda bite yungukira hehe ku buryo abantu babipfa abantu bakarakara isi yose ikarakara ni ukubera iki habamo inyungu nyinshi irenze yo kuba baguha amafaranga niyo mpamvu batajya babishyura rekaze dukomeze banzurebe ko akanze subscribe kugira ngo none tumenye impamvu umuhanzi atajya yishyurwa iyo yaririmbye muri Super Bowl ndi kugira ngo umenye impamvu bino bintu bari abantu babipfa cyangwa se wumva ari ibintu bihambaye cyane kandi batari bwishyurwe ni ukubera iki ubundi iri rushanwa riba rya Super Bowl ni ukuvuga ngo kugira ngo ubashe kureba umukino uri kuri stade wishyura ibihumbi n'ibihumbi by'abanyamerika byinshi cyane sibyo gusa kandi iyo uyu mukino uri kuba wa Super Bowl miliyoni zirenga ijana ziba ziri kukureba direct ngiye kubwira impamvu umuhanzi yemera kujya kuririmba muri stade asanzwe aririmbira amamiliyoni n'amamiliyoni ariko akemera kujya kuririmba nta muri umwishyure nta muhanzi urakora konseri ngarebwe na miliyoni ijana icyarimwe ntabwo birabaho ibyo bintu ariko uyu mukino wa Super Bowl tuvanyeho abantu bari kurebera muri stade bishyura ibihumbi n'ibihumbi aba bawukurikiye hirya no hino muri Amerika bagera kuri miliyoni ijana baba bari kukureba uramutse uririmbye nanone ikindi gihari ni ukuvuga ngo abandi bari hanze y'Amerika nabo bagera kuri miliyoni ijana cyangwa se zirenga rimwe na rimwe nabo baba bari gukureba bivuze ngo uriya mukino wa Super Bowl urebwa na miliyoni zishobora kuba zigera kuri 200 kurenga icyarimwe mu munsi umwe kugira ngo umenye ukuntu uno mukino wa Super Bowl iyo uri kuba ubuhambaye cyane uwo mukino uwo munsi umwe cyangwa se amasaha make ariko ni ukuvuga ngo kugira ngo muri izo stade cyangwa se publicite yawe nk'iyo uri kampani ubashe gucaho amasegonda 30 publicite yawe kugira ngo iceho kurumva bafite abantu benshi bari kubareba pe kugira ngo publicite yawe iceho nimba uri ikigo nimba uri kampani runaka nimba urushaka kwamamaza iki amasegonda 30 uyishyura miliyoni zirindwi z'idolari yabari mu manyarwanda ni amamiliyari 100 wishyura miliyoni zirindwi z'idolari ku masegonda 30 nanone kandi imijyi hirya no hino muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafata mu misoro y'abaturage mu mareta yo hirya no hino muri Amerika mu mijyi kugira ngo wubake stade igitaraganya ihambaye cyane y'igikoko yakwakira abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi ageza kugira ngo barebe ko babona amahirwe yo kuba aribo bazakira uwo mukino
Gasio bavuze ati umujyi wanyu ntuzakiriye umukino. Mukora uko mushoboye mugahita mwubaka stade itabaho. Ubwo nimba ari umujyi wa Los Angeles cyangwa ariye, muhita mwubaka stade itabaho kugira ngo abantu bazabone aho bicara. Kugira ngo urumve ukuntu yari ibintu bihambaye kuba bagutunga ugahita ufata mu misoro y'abaturage ugahita wubaka stade igitaraganya ihambaye kugira ngo uzakire umukino wa Super Bowl, uwo mukino umwe gusa. Urumve ukuntu biba bidasanzwe. Gusa nanone uwo mukino igitangaje kuri uwo nubwo uri kurebwa n'abantu benshi cyane. Uwo mukino igice cya mbere iyo kirangiye, bageze hagati hacamo umuhanzi akaririmba iminota 15. Iyi ibaye imikino 15 ariko ubundi ni 15. Iyo minota 15 umuhanzi abagiye kuririmba, wenda reka ngo urugero rw'abahanzi barimbwe mu mwaka w'2022. Icyo gihe sho bari bayihaye Dr. Dre ari ugomba kuzana abahanzi, azana Snoop Dogg, azana Eminem, ndetse azana Mary J. Blige. Abo n'abahanzi bafatanije ndetse na Kendrick Lamar na 50 Cent. Nabashe kumufasha. Uwo mu iyo minota igera muri 15 baririmbye abo bahanzi ubwiye. Baribwe n'abantu bicaye muri stade, baribwe n'abari muri Amerika, baribwe n'abari hanze y'isi, baribwe na miliyoni zigera muri 200. Mu minota 15 nta muhanzi n'umwe ku isi bwakwira arebwe na miliyoni 200. Nta wubaho. Ariko umuhanzi wagiye kurimba muri Super Bowl, iyi minota 15 bakayimuha, arebwe na miliyoni zigera muri 200. Numurengera nkwibutsa ko na nyuma yaho hari abandi benshi bakomeza baza bariba abatarabashe kubireba uwo munsi, baza bari bugasanga urebwe n'amamiliyari n'amamiliyari atabwo. Uri kumva umuhanzi ikintu kiba kimubayeho mu munsi ikinini cyane. Impamvu ibindi kubikubwira, ndi kukubwira impamvu umuhanzi urimbye muri Super Bowl atishyurwa. Ibaza ariko umuhanzi kumuha platform azagaragara akaririmba miliyoni 200 zikamureba. Uri kumva icyo kintu? Munsi y'isho iba mwaka w'2022 cyangwa se iyakurikiye ya Asha yabaye muri uyu mwaka, imbuga nkoranyambaga zose zarahiye. Twitter nta kindi cyavuzwe. Nimba mukoresha urubuga rwa Twitter ujye kuruka ubona abantu bose bari kuvuga ngo Dr. Dre wabonye performance y'ijoro na 50 Cent wabonye rihana ibintu yakoze muri Super Bowl, wabonye Asha ibintu yakoze. Nicyo kintu kigenda kikavugwa ku mbuga zose zo ku isi. Umuhanzi ugasanga arongeye aravuzwe ku mbuga zose. Aba ni abantu bakufata bakakuzana, usanzwe ukorera amamiliyoni n'amamiliyoni, bakubwira ngo uzaza kuririmba muri Super Bowl, ukagenda wirukanka ku buntu nta mafaranga wishyuje, kuko uzi inyungu zawe ubwawe uzakuramo nyuma y'icyo gitaramo, cyangwa se uwo munsi igitaramo cyaraye kibaye, cyangwa se nyuma y'igihe bikibaye. Inyungu ubusa uzakuramo zirenze amamiliyoni ubusanzwe ukorera. Iyi Super Bowl kugira ngo wumve uburyo ari igitangaza, ni abantu bigeze kumurora Michael Jackson mu mwaka w'1993 araririmbuza amamiliyoni yishyuzaga kugira ngo aririmbe, aza kuririmbira. Ni abantu bazanye Prince ukuntu ahenze. Ni abantu bamanura Beyonce akaza kuririmbira umuntu muri Super Bowl, uzi ukuntu arenze. Ni abantu bamanura umugabo uhenze cyane w'umuherwe nka Justin Timberlake akaza akaririmbira ubuntu. Ni abantu bamanuye Lady Gaga araza araririmba aririmbira ubuntu, ndetse bivuga ko show ya Lady Gaga yaririmbye ya Super Bowl yanarebwe cyane, yanakoze performance n'uyu munsi bavuga turiya mugore ibintu yadukoreye ntabwo bibaho. Icyo gihe bamuzanye muri cya gihe yari akunzwe akora ibintu bitabaho, ariko icyo kintu yaririmbiye ubuntu. Ngeze ku muhanzi witwa The Weeknd, uyu muhanzi bita The Weeknd we bamutumiye we arangije yongeraho miliyoni ze zirindwi z'idolari. Ibaze kuba uje kuririmba mu gitaramo batakwishyuyemo, warangiza ugafata kuri konti yawe ugakuraho miliyoni zirindwi z'idolari ukavuga ngo izi nanjye ndazongeraho kugira ngo munegurire stage irenze ibyo nifuza byose kwereka izo miliyoni zizambone neza. Urumva baguhaye platform kugira ngo abantu bakubone, babone ibikorwa byawe, babone ukuntu uhagaze. The Weeknd rero niyo mpamvu yavuze ati naje kuririmbira ubuntu, ariko ngenda nishyura izindi miliyoni zirindwi mu nyubasikire stage itabaho kugira ngo mbashe gukora ibitendo isi yose ize kumbona, babone ko ndenze, kuko abaze umusaruro bizamubyarira. Gusa nanone uyi Super Bowl ntabwo ari uko yahoze. Ubundi Super Bowl mu mwaka w'1967 ubwo batangiraga gukoramo udukoryo cyangwa zitangiye kujya ifata urundi rwego, icyo gihe abanyeshuri biga muri kaminuza rero baje bakora karasisi bisanzwe biraho. Nyuma yaho match yakurikiye baza kuzana ibintu by'ibibaruni ngo biguruka mu kirere muri 70, kimwe gihira mu kirere mbikubona biba bibi mikino nyine. Uriya mwanya bafata w'iminota 15 ngo abahanzi baririmba, icyo gihe ntabwo wari uhari. Bazanaga abantu basusurutsa abantu bakora utuntu ngo tw'utumaji, ariko abantu bakabona ni ibintu bibishye pe, bakavuga ati abo bantu nibagire baveho twirebere match. Abategura Super Bowl nibwo baje kubona ko iriya minota 15 yo kuruhuka abantu bamaze kubona ko ari imikino. Nibwo mu mwaka w'1991 umwe mu bajyanama babo yaje kubaganiriza arababwira ati
iriya minota 15 tujye tuzana abahanzi bakunzwe bayoboye mu gice cya mbere kirangiye basusurutse abantu abahanzi bari seriye cyangwa se bakomeye baririmbye bo ba mbere hari mwaka w'1991 icyo gihe bazanye groupe yari ikunzwe cyane yitwaga ngo ni New Kids on the Block niyo yaje iraririmba nyine abantu babona ko ibintu bibaye seriye iyo mu mwaka w'1991 baravuga ati ibintu biri seriye kweri mu mwaka w'1992 muri half time ya Super Bowl bazanye uwitwaga Gloria Estefan wari umuhanzi ukunzwe cyane mbega yari ba Beyonce b'uyu munsi icyo gihe n'abantu bakavuga ati abareba match barayireba ariko bakahita banabasha kuba baboneraho noneho na wa muhanzi bakunda uburyo performingamo uburyo birenze ibyo bintu noneho bakiye nyuma mu mwaka wa 1993 nibwo babikojeje uwitwa Michael Jackson Michael Jackson niwe mukojeje wari uri hit afite hit nk'inyanya z'ibimene ku isoko aravuga ati yari ahantu kuko nanjye nabonye hari audience nini cyane na hantu nanjye ubwanjye nshobora kuba ku izina ryanjye ari ikindi byakongeraho aho hantu nanjye nzabataramira 93 Michael Jackson nawe yaririmbye muri Super Bowl Michael Jackson ubundi yaharirimbye rero ku buntu nta wundi muntu utaharirimbye abandi bose bahise bavuga ati haraniho hantu kuko umuhanzi wese agomba guharanira kuba yazagaragara kuko football ubundi iba yamaze guhura n'umuziki kandi ibyo nibyo bintanini urebye bikunzwe cyane ku isi byakurikiye nyuma y'icyo gihe Michael Jackson amaze kuririmba byo n'amateka n'uyu munsi tubona ba Paul McCartney baje kuharirimba ibyamamare bya birenze Madonna yararirimbye Beyonce yararirimbye Bruce Springsteen yararirimbye Shakira Jennifer Lopez bose nabaje kuharirimba nyuma yaho ibyamamare dasa rero ngo bigenda gute ukuntu rero NFL ikora cyangwa se yitegura nyine iri rushanwa rya Super Bowl ukuntu babigenda babigenza uriya munsi nuko ngo uriya munsi baje kubona umuterankunga witwa ngo ni Apple Music Apple yishyura miliyoni 50 buri mwaka buri kuri mukino giye kuba miliyoni 50 z'idolari bakazishyura NFL NFL yarangiza igafata miliyoni 35 ikazishyira ku mufuka muri izo 50 z'umuterankunga Apple apo ubwo yemeje kuvuga ngo iriya minota 15 cyangwa se ya minota y'abakinnyi bagiye kuruhuka duteye buri mwaka tuzaza dutera inkunga ya miliyoni 50 z'idolari uri kumva apo ku gutegura ariko kuvuga ngo ntago batera inkunga igikorwa cyose kiri bube bo baguze iyo minota 15 gusa ibamo y'ikiruhuko baravuga ati iyo minota twebwe twishyuye ibi miliyoni 50 z'idolari rero NFL ifata miliyoni 35 bakazibikana inyungu yabo ubundi bagafata miliyoni 15 bagahitamo umuhanzi uzaza kuririmba bakamubwira ati izi miliyoni 15 nizo uzakoresha utegura stage yawe ukababwira ibyo ukeneye ntago ari baguhemba nta muhanzi ujya uhembwa ariko impamvu ujya kubona ukabona wenda tuvuge Beyonce cyangwa se Lady Gaga nimba arabonye performance ya Lady Gaga muri Super Bowl uburyo yamanutse ku migozi ibintu biba byaka biguruka ba Michael Jackson zira performance zabo ukibona ukuntu stage ziba zubatse ababyinnyi ibintu bikubita nyine imyenda babambaye biriya byose baguha zino miliyoni 15 ukazikoresha utegura stage ariko nta nubwo baziguha ku mufuka wowe bahari isi tukababwira ngo performance yanjye kuri stage nkeneye ibi ndashaka ibi n'ibi ariko bitarengeje miliyoni 15 kuko bano bahanzi baza kuririmba ntabwo baririmbira miliyoni 15 ziba ari nkeya ntabwo ari zo bashaka none uwa nakushyizemo ibyo bintu byose ayo ni amafaranga mbega twakwitamo ni nk'agatike cyangwa se y'umutegura ibyo uzambara abo uzakoresha ibyo stage uburyo izaba yubatse wubaha ibitekerezo bagakoresha izo miliyoni 15 ariko weho nta natanu baguha icyo gihe baraza bakubaka team production ikishyurwa muri izo miliyoni 15 abategura ababyina ibiki byose abashinzwe umutekano w'abahanzi ibyo byose byishyurwa muri za miliyoni 15 bakagutegurira stage wifuza wo kaza ukaririmbira ariko bijye biba ngombwa ko abahanzi bakora ku ikofi yabo bagakoresha amafaranga yabo kuko baba bavuga ati izo miliyoni zabaye nkeya za miliyoni 15 aho kugira ngo super NFL yongere ha yabo weho umuhanzi bikangombwa kuyongerera ibi wabirebera nko ku muhanzi bita ngo ni The Weeknd performance yakoze ubwo bamutumiraga yagiye kuri konti yongera miliyoni zizirindwi z'idolari avuga ati muntegurire mukabye ababwira ibitekerezo byarabwira ati mukoresha yanyu miliyoni 15 nizishira ufate n'izi zirindwi mukorere ibyo nshaka byose ibaze gutanga miliyoni ubwo zigera kuri 20 na miliyoni 15 guteranya zirindwi nawe byumve kugira ngo ari ukubaka stage no gutegura ibyo uri bukore gusa nta natambwe butaha bivuze ngo The Weeknd ntabwo ari ikigoryi ku buryo avuga ati ngiye mugeze wenda muri arena ndirimbe ndirimbira abantu mu nkorera ibi n'ibi ukanishyura ntabwo uri ikigoryi ubusa aho uzagaruriza
bano bahanzi n'abanye business. Kugira rero umve ahantu abahanzi bungukira niho ngiye kukubwira. Muri make no kuvuga ngo ubundi muri NFL iri rushanwa rya Super Bowl iyo riri kuba umukire wese company yose yambaye kugira ngo yamamaze yishyura miliyoni 7 z'idolari ku masegonda 30. Ariko wewe nk'umuhanzi baguhaye iminota 15 ngo uze uririmbe ufate mikoro ubwire abagukurikiye miliyoni zigera kuri 200 ubabwire icyo ushaka. Weho ibaze nawe ayo mafaranga yose yabagoye wamamaze icyo ushaka ubwire miliyoni zigera muri 200 yaba iyo mizi cyawe wayiririmbye yaba n'ikindi kintu ushaka kubabwira icyo ari cyo cyose ukibabwire. Waba ufite konseri ujyamamariza mubabwira ati mfite konseri iki gihe kiniki babagoye ahantu heza ho kubyaza amafaranga nubwo batayaguhaye mu ntoki. Ariko ngo birangira bano bahanzi binjije amafaranga menshi nabo ubwabo baba batarigeze bakorera ku zindi konseri zose baririmbyemo. Uraza ukaririmbira ubuntu ariko umuhanzi wese agasohoka hano amaze kwinjiza amafaranga arenze ayo yigeze akorera ubuzima bwe bwose kandi yaje kuririmbira ubuntu. Niyo mpamvu wumva bakubwira ngo umuhanzi wese uririmba muri Super Bowl nta n'atanu bamuha ariko agisohokamo aba yamaze kwinjiza amamiliyoni n'amamiliyoni n'amagana. Urugero naguha Rihanna ubwo yaririmbaga mu mwaka w'2023 Rihanna bari bamubwiye atoririmbira ubuntu nk'ibisanzwe nk'abandi bose. Rihanna ariko baba bamwemera ati nawe iyo minota urayikoresha inyungu wayibyaza nizi kureba. Rihanna yakoze iki nk'umunyabwenge nk'umucuruzi nk'umuherwe kazi? Wenda tutaragera kuri Rihanna reka tubanze tugaruke kuri Lady Gaga. Lady Gaga yari igeze gusohora album yitwa Joanne. Amaze gusohora album yitwa Joanne kuri Billboard iyo album yari ya 66 itari gukurwa itari kumvwa barangije bamuha platform ngo najye kuririmba muri Super Bowl halftime show. Aragenda araririmba Lady Gaga icyo gihe yakoze ibikoryo amanuka ku migozi akora ibitenda kubita performance na n'uyu munsi y'amateka. Abantu bose miliyoni zigera kuri 100 zari zimukurikiye kuri televiziyo izari ziri kumureba zicaye muri stade bose bafuye aho ngaho bavuga ati uyu muhanzi kadasanzwe. Burya Lady Gaga ni uru rwego ariho batangira kujya kumva iyo album yahise ababwira ati ariko nubwo muri kumbona gutya nyine urumva yahise abonera akajya kwamaza aravuga ati nasohoye album yitwa Joanne mugende muyirebe. Abantu bose bavuga ati umukobwa ukora performance imeze gutya aherutse gusohora album burya ntitwabimenye bajya kuyireba. Iyo album yari imaze igihe ku mwanya wa 66 bwakiye mu gitondo yageze ku mwanya wa 2 uzi kugira ngo album igere ku mwanya wa 2 ubwo uzi inshuro abantu baba bayumvishije uzi ku ma Spotify ku muri za mbuga zose zibazicuruza imiziki uzi zo ku isi baba bagiye bakayumva bakayumva inshuro ibihumbi n'ibihumbi imibare ikazamuka ku buryo Lady Gaga byamwinjirije amafaranga atabaho. Lady Gaga bivuga ko ngo imiziki ye mega iyo babaze nyine ngo uburyo yazamutse ariko umuntu akubwira ati wi Rocky yinjizaga wenda ibihumbi 10 ku kwezi ariko by'amanyarwanda ariko amaze gukora iriya Super Bowl byazamutseho 900%. Lady Gaga nuko album yazamutseho n'imiziki y'ukuntu abantu bayirebaga. Justin Timberlake yaraje aririmbira ubuntu nawe bamuhaye Super Bowl ngo azaririmbe. Amaze kuririmba bwakiye mu gitondo imiziki y'ukuntu yagurwaga yazamutseho 534%. Uri kumva iyo mibare ariko nawe nimba uri umuhanzi ucuruza indirimbo ibaze ubyutse mu gitondo ugasanga amafaranga winjizaga yiyongereye inshuro 534%. Uri kumva icyo kintu? Travis Scott bigeze kumutumira ariko nta nubwo show yose niwe bari bayihaye ni kumwe umusani agutumira kuko ari indirimbo mwakoranye. Travis Scott yaje kuririmba akubita aga performance gato yatumiye n'undi muntu ariko icyo gihe Travis Scott aza yarakiriwe umuntu ukizamuka akiri hasi. Icyo gihe iyo akoraga show Travis Scott bamuhembaga $500,000 kuri show. Uri kumva icyo kintu? Travis Scott akora show bakamuhemba igice cya miliyoni $500,000 ariko bwakiye mu gitondo kimara kuririmba muri Super Bowl bwakiye mu gitondo amafaranga yo kumutumira muri show yikubye 2 yatangiye kuririmbira miliyoni muri buri show. Nakubwiye ngo iyo waririmbye muri Super Bowl ntabwo bakwishyura ariko iyo gaciro hakura n'amafaranga wunguka birenze amafaranga ari yose baguhemba. No Shakira na Jennifer Lopez bo show yabo barayikoranye ari 2 mwarayibonye show yabo bakimara kuyisohokamo indirimbo zabo zararebwe ku rwego rwo hejuru ku rwego rutigeze rubaho barebwa na miliyoni nyinshi cyane 100,000 zari ziri kubareba. Urumva abantu babarebye baboneraho noneho ku mbuga nkoranyambaga zabo hiyongereho abafollowers barenga miliyoni zigera muri 3 kandi baba ari amafaranga kuko bantu bacururiza ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugabo bita ngo ni The Weeknd nakubwiraga n'umuhanzi ukunzwe cyane. The Weeknd yakoze performance amaze gukora performance y'uko nababwiye yongereho miliyoni 7 kugira ngo amutegurire stage itandukanye n'iy'abandi bantu
mbega we ibintu bye bize kuba bidasanzwe. Ariko muri iyo show yaririmbyemo yarabiza ko yatanze miliyoni ze zirindwi yaje no kuririmbira ubuntu. Ariko yahise afatira akanya aramamaza. Amaze kwamamaza, The Weeknd yari afite konseri yo kuzenguruka hirya no hino ku isi aririmba. Arangije aravuga ati, mfite konseri mwibuke kugura amatike. Yasohotse muri iryo joro amaze kuririmba. Mu gitondo amatike agera kuri miliyoni yari yamaze kugura. Uzi ibaze nawe uri umuhanzi ukagurisha amatike angana na miliyoni. Ari na yuzuzwa n'ibihumbi bingahe, ibihumbi nk'icumi cyangwa icyenda cya birindwi hafunga. Stade yuzuzwa n'ibihumbi mirongo ine na bitanu. Uyu mugabo konseri ye kubera Super Bowl yari iririmbiye mu buntu. Isi yose iri kumubona mu miliyoni magana ari kumubona. Yungukiyemo ko ubwakiye mu gitondo yagurishije amatike agera kuri miliyoni mu gitondo kimwe. Imiziki ye yarebwe ku mbuga ku rwego rutigeze rubaho yagurishijeho cyane byikubye inshuro magana uburyo yarasanzwe acuruzamo imiziki ye. Uri kumva inyungu iva muri Super Bowl. Niyo mpamvu bazakubwira ngo nta muhanzi wishyurwa muri Super Bowl baririmbira ubuntu, ariko inyungu bakuramo n'ubundi ayo mafaranga nta muntu wayakuwa, nta n'ubwo umuhanzi yapfa kuyabona. Ni amafaranga aba ari menshi cyane. Niyo mpamvu rero uri kubona abantu bose basize bari kuvuga ngo Lil Wayne bamuhesheje amahirwe, bamuhesheje amahirwe. Buriya Lil Wayne ubuzima bwe bwari bugiye guhita buhinduka cyane, akabona amafaranga atigeze abona mu makonseri yigeze akora. Abitwa ngo ni Rolling Stone bamaze kuririmba muri Super Bowl bwarakeye bakora konseri zabo zibinjiriza miliyoni magana atanu mirongo itanu umunani, kimwe cya kabiri cya miliyari yavuye muri konseri ya Rolling Stone. Ibaze icyo kintu, urumva inyungu abahanzi bakura muri Super Bowl. Ubwo tukumvisha impamvu Jay-Z bari kumutuka bavuga ati wabujije umwana amahirwe, wewe wenda nyuma bakakubwira ngo n'ubundi konseri Lil Wayne yari kuyiririmbiramo ubuntu. Ntabwo uba ari ubuntu, ubuzima bugiye kugera ku rundi rwego utigeze utekereza. Reka tugaruke kuri Rihanna n'ubundi niwe nari ngiye kubabwira. Rihanna mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu yaririmbye muri Super Bowl, niwe waririmbye muri Super Bowl. Ukuntu byagenze rero, Rihanna yaherukaga kuririmba imbere y'abantu cyangwa se guperfominga imbere y'abantu, kujya kuri stage akaririmba mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu, asohora indirimbo akora, ariko yibereye mu zindi business ku buryo ibaza umuntu waherukaga gukora konseri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu. Super Bowl akimara gutangaza ngo azayiririmba mu bibiri na makumyabiri na gatatu, ikintu cyahise kiba ni iki? Ikintu cyaje kuba Apple yahise imwinjirira, Apple TV documentary. Apple iramubwira ati rero turagira ngo dukore documentary ivuga y'ubuzima bwawe, bamwishyura amamiliyoni ngo n'ubu yagizwe ibanga menshi cyane. Baravuga ati Rihanna weho uzaririmba muri Super Bowl, amakuru twayamenye, wari umaze guhera muri bibiri na cumi na gatandatu, nta hantu namwe wari warigeze uririmba, kandi stage zawe zirindwa mu buri umuhanga cyane, tugiye kukwishyura amamiliyoni yagizwe ibanga ngo ni menshi cyane. Ubwo nyine aho ni mbere y'uko ajya kuri stage umva hano binjiriza ati izo miliyoni tugiye kuguha ni izizagufasha kugira gusa ngo utwemerere tugukore aka dokimenteri kavuga ukuntu umwamikazi agarutse kuri stage nyuma y'imyaka myinshi adaperforminga. Ibaza ariko icyo kintu bakimwishyurire gusa, mubaza azi bakava ari ingi babwira abafana ati umuntu wanyu waherukaga kuri stage kuri Madame Irisese yongeye kugaruka kuririmba, ese n'iki cyatumye yaramaze imyaka atajya imbere y'abantu kuri stage gaperforminge, bamukavaringaho iyo documentaire ica kuri Apple. Apple Rihanna bamwishyura miliyoni menshi cyane, urumva yari yatangiye kwishyurwa na mbere y'uko n'umwe agera kuri stage gatangire kuririmba. Rihanna nanone uzwiho gukora bino bintu twita ngo ni ibirungo by'abakobwa, akabicuruza binamwinjiriza amafaranga menshi. Umukobwa yageze muri za miliyari n'umukire ajya akora ibintu ngo bino by'ama make up y'abakobwa, akora ibintu ibyo ngibyo bijyanye n'ubwiza n'amaparufe n'ibiki. Rihanna ubwo yaperformingaga muri Super Bowl NFL, muze kureba iyo performance ye, iyo iri gutangira agiye kuririmba n'ibi bitagezemo hagati siribuka neza, akurayo bino birungo by'abakobwa bisiga mu maso by'ama make up, agakurayo ngo yari yasohoye, nako yari yasohoye mu ruganda rwe cyangwa se muri kampani ye, agakurayo akakisiga mu maso ari kuririmbira abantu. Abantu bose agahita ababwira uko kitwa, bivuze ngo bwakeye mu gitondo Rihanna yinjiza ngo amamiliyoni arenga mirongo itanu y'idolari yo kuba mu gitondo abantu bose bari bakurikiye iyo Super Bowl bahise bavuga ati kumbiriya ikira nicyo kirungo Rihanna nawe yisiga, natwe tujye kukigura, bajya kumuteza imbere. Mbega ahita abona abakiriya ngo byamwinjirije arenga miliyoni mirongo itanu na mu gitondo cyaho cyakurikiye baje kugura bya birungo bye gusa, kuko ni ukuvuga ngo baba baguhaye platform, iyo platform iruta amasegonda mirongo itatu yishyurwa miliyoni zirindwi, bakubwiye tuyo tuyiguhaye iminota cumi n'itanu, abafana nawe uzi kwamamaza ukora ibi bintu byakubyarira umusaruro ntabwo tubizi, upfa kuririmbira abantu ku buntu gusa, nawe ukora uko ushoboye amafaranga ukayabona, kandi noneho bukeriweho umuntu uri kuvugwa gusa
ugarukwa Rihanna we none byabaye nibindi bindi guko Rihanna umunsi aririmba muri Super Bowl niwe niyo show yarebwe cyane kuri televiziyo ku isi mu mateka ku visi yabaho nyuma ibundi kindi kintu cyari cyarebwe kuri televiziyo cyane ni wa munsi abanyamerika bajya ku cyacyogajuro Apollo kijya ku kwezi ku kwezi ya kijya ku kwezi niyo show yarebwe n'abantu amamiliyoni menshi kuri televiziyo hakurikiyeho Rihanna niwe mu mbega wagerageje kubarusha arebwa n'abantu benshi cyane bitewe n'iki Rihanna we hari akanakubitwemo kuvuga ngo yerukaga kuririmba mwaka 2016 amaze igihe ataririmba imbere y'abantu none aje kuririmba imbere y'abantu anatwite icyo gihe Rihanna yabyinnye atwitaza kuririmba atwite urumva abantu bari bafite amatsiko yo kumureba cyane urumva yakuyemo inyungu nyinshi cyane Rihanna bwacye indirimbo ze bongera kuzigura ngo nk'abagura amasuka cyangwa inyanya z'ibimene ku isoko muhanzi bita Asha ubwo yaririmbaga umwaka uyu mwaka turimo nibwo yaririmbye muri Super Bowl nawe nta natanu bari bamuhaye ngira ngo mwabonye performance ye nziza cyane yazanye abahanzi benshi bagiye bakorana nawe mu myaka yagiye itandukanye ba Ludacris ba Jermaine Dupri ni benshi yagiye azana bari John abo bose yarabazanye akora performance nziza cyane nta natanu yari yishyu ariko bivugwa ko ngo nyuma bukeye mu gitondo Asha yinjije miliyoni zigera mu ijana z'idolari zivuye hehe zivuye ku kuba abantu bahise batangira kugura amatike ya konseri ye ababwira rubuma agiye gusora uko yitwa imiziki yibongera kuyisubiramo barayireba kandi icyo gihe uri kwinjiza y'imiziki y'abantu bari kuyireba cyane ikindi nono niriya performance yaba yakoze ahantu hose yerekanwe abayirebye kuri YouTube abayirebye ku zindi mbuga zose hirya no hino abafite pourcentage nini cyane n'ubundi bimeze nkaho hafi ya yose araye ayo mafaranga yose ashuga sagayije miliyoni 100 ariko bikitwa ko yajeje kuririmbira ubuntu ariko buceye bwaho yinjije miliyoni 100 atahembwe nabanyiri igitaramo banyiri igitaramo gusa bamuhaye iki bamuhaye platform uko barebwa n'abantu benshi bego urugero ni bya bindi mara mbabwira ngo urabona ibiganiro bya Rock Entertainment birarebwa cyane bikurikirwa kandi n'abantu b'abanyabwenge bari serie bafite n'amafaranga abantu bankurikira basobanutse umutwe iyo uzanye ibintu byawe tukabiha gushyirira bakabireba ntago rwose mbaguha amafaranga ariko bucye mu gitondo ujye kuruka abona abantu batangiye kugana ibyo ucuruza utugane tubamamarize reka mbabwire ngo ni naha dusoreje ngira ngo mwumvishije aho bano bantu bungukira icyo gusaba ni kimwe gusa mukore subscribe dukomeze twagure n'umuryango mugari wa Rock Entertainment.